Blog Talk Radio. Wavuga mahoro wahishimi hori nyuma Uti bitengo nuburo nijoro bagakora mahano Awana bahusa bahururanye karamo n'ibitabo Awana basinya bagaseka bagahoberana Nibategereza gutaha waratuma rukambikana Mazaba na bakahagwa ababyeyi bakarira Nyamara abana baratabaza barasaba ibitotsi Ababyeyi baratakamba barasaba amahoro bati Ama, radio iteme aho muherereye hose twongeye kubasuhuza uyu ni wa mwanya mwiza mwongera kugezwaho ibiganiro tuba twabateguriye ku mugabane w'Uburayi ndetse no ku mugabane wa Afrika aho mukurikira ikiganiro cyanyu live ikiganiro kibageraho buri wa gatatu ariko uyu munsi byabaye ngombwa ko tugishyira kuri uyu munsi kuko ejo hashize ntabwo byashoboye kudukundira Bavandimwe rero banyarwanda banyarwanda kazi aho muherereye hose kongiye kubasuhuza nagira ngo kubahanga bw'ibyuma mugabanye gatoya niba banyatwumva badukurikira neza gatanu kuri gatanu reka mbaze niba duva kubanga bw'ibyuma hari bitarimo bigenda neza ese Anicet murankurikira neza
ndakumva neza Benwa amakuru yawe. Yego yego na amahoro mumeze mutyani se team. Turacyashima gitare. Anisetti rero urimo muri studio neza turakumva gatano kuri gatano. Banyarwanda rero banyarwanda kazi ndagira ngo uyu munsi tubamenyeshe ko twongeye kubategurira ikiganiro cyanyu mukunda, ikiganiro gishingiye cyane ku gihugu cyacu u Rwanda rwacu rwatubyaye. Kuri uyu mugoroba rero twabateguriye ikiganiro kireba ku mateka yacu y'u Rwanda, uko abategetsi bacu cyangwa se abategetsi bagiye bategeka igihugu cyacu cy'u Rwanda bagiye babishyira mu nyungu zabo, bikagira ingaruka cyane ku banyarwanda cyangwa se abatuye igihugu cyacu, no kuvuga ko amateka yagiye ahindurwa uko abategetsi bacu babyishakiye. Ni muri uyu mwanya rero nk'uko twagiye tubibabwira ikiganiro tutegura ngifatanya na mugenzi wanjye Anicet Karenge. Bwana Anicet Karenge, suhuza abatwumva kandi ubwira abatwumva cyangwa se unakire abo tuza gukorana kino kiganiro kuri uyu munsi wa nimugoroba. Ijambo ni rya Anicet. Benwa, nongeye kugushimira, urakoze cyane. Urabivuze neza, nawe mbanje kugusuhuza, ndasuhuza abatwumva bose n'abazatwumva mu gihe kiri imbere. Nshuhuje bagenzi banjye bari ku buhanga bw'ibyuma, nshuhuje kandi abo tuza gufatanya iki kiganiro bafite mu jambo rikomeye cyane kanya. Wenda turaza kubasaba ko batwibwira bakaramutsa n'abantu bose badukurikiye muri aka kanya n'abazadukurikira mu gihe kizaza. Ubwo ariko turabavuga muri aka kanya, reka tubanze tuvuge iby'iki kiganiro. Iki kiganiro nk'uko twabwiye mu minsi ishize, twateganyije uko kuri uyu munara wa radio iteme ku mugabane w'i Burayi dufite ikiganiro kitwa Urwatubyaye. Uyu munsi rero mu Rwatubyaye turaganira ku mateka, kandi akaba ari ubwa mbere atari ubwa nyuma, kuko twasanze tutajya tuganira ku bintu bibera mu gihugu cyacu uyu munsi tutamenye naho tuva, kuko burya ngo utamenye yava ntamenya niyajya. Twasanze rero dushobora kuzajya dukora ikiganiro cy'amateka nibura rimwe mu byumweru bibiri. Ibyo twarabitekereje kandi hashize n'iminsi tutarafungura n'uyu munara wa radio iteme. Twari twarabitekereje kuri radio iteme ubwayo atari uyu munara w'Iburayi gusa, kuko hari ibiganiro ngira ngo byateguwe na bagenzi bacu ku kindi kiganiro kitwa Tuganire, byarakozwe kandi ibiganiro byagenze neza cyane. Ubwo rero twaje gutekereza kuri uyu munara w'Iburayi uko noneho twazabiha intera yindi, kugira ngo tuzahere ku mateka ya kera, tumenye u Rwanda ruva, impamvu rwitwa u Rwanda, aho rwerekeza, noneho tuzakomeze kugeza wenda no ku mateka ya vuba tuzi yatugeje no ku bibazo igihugu cyacu cyahuye cyagiye gihura nabyo. Gusa hari akantu nagira ngo mvuge gato igihe twatekerezaga icyo kintu cyo gukora amateka y'u Rwanda kuri radio iteme. Twabonye ko hari abantu benshi babifitiye inyota kandi ni byiza. Nkaba nagira ngo mvuge ku kiganiro cyatambutse kuri radio Ikondera na bagenzi bacu nyine bo kuri radio, hanyuma batumiye umugabo witwa Evariste Nsabimana w'inararibonye aganira ku bintu by'ibihugu bya kera, imiterere yabyo. Ikiganiro cyabaye cyiza cyane. Tumaze kumva icyo kiganiro kandi twarateganyaga nkabyo, twaravuze tuti bari abantu twafatanya dushaka uburyo tubona Evariste Nsabimana, ariko kugeza uyu munsi ntabwo turabasha kubona nimero ya telefone ye. Ubundi twakagombye kuba turi kumwe n'umuki kiganiro niba yatwemerera. Gusa rero nagira ngo wenda umuntu wese wamenye uwo muvandimwe azamutugerezeho ubutumwa, nawe natwumva azaze dukorane ibi biganiro, kuko ibiganiro bitwubaka kandi n'umuganda ukomeye ku mateka y'igihugu cyacu. Nagira ngo mvuge icyo ngicyo ubwo uwo muvandimwe
Evariste Nsabimana turamukeneye kandi abazamubona rwose abazabasha kumutugezaho nabo baba badukoreye cyane. Muri iki kiganiro dutangiye nababwiye ko twifuza kuzajya tugikora rimwe mu byumweru bibiri, turashaka gucukumbura tukareba ikiganiro kizajya kibanda ahantu kizatangira kibanda ku mateka y'u Rwanda, ku nkomoko y'u Rwanda. Ndumva nari nabivuze, ariko tuzakomeza twinjire mu mateka hanyuma tuze tugere na kure tunareba cyane cyane, kuko burya amateka arayo twize mu ishuri, ariyo batwigishije, hari mu bitabo abanyeshuri biga cyane cyane byanditswe na Padiri Alex Kagame, abivanye mu bucurabwenge no mu bwiru bw'u Rwanda. Ese ayo mateka niyo mateka nyayo y'u Rwanda? Kuko hari igihe ushobora kureba ugasanga ayo mateka wenda ari aya politiki. Kugira ngo niyo nyito ikiganiro, nuko ubu ngubu twasanze amateka y'u Rwanda yaragiye yandikwa n'abategetsi, aho kugira ngo yandikwe n'abanyamateka, kugira ngo ibintu bizamenyekane uko abategetsi babishaka. Niyo ntandaro twabonye byahereye kuva kera, birakomeza kugezana n'uyu munsi, ngira ngo muracyabibona. Ikiro turagira ngo tugisesengure tumenye niba amateka twigishijwe ariyo, cyangwa se niba hari uburyo yagoretswe n'ubutegetsi. Tukongera tukanareba ese ubundi na mateka kuko ajyanye n'ibyabaye, cyangwa yivangamo n'intekerezo, ibintu by'ibitekerezo ibyo umuntu yakwita legende. Kuko urareba ugasanga barakubwira ibintu yakakubwira nka gihanga wabayeho, ariko wasubira inyuma mu masekuruza akakubwira nk'umuntu witwa Sabizeze, wenda ushobora kuba utarabayeho. Ibintu by'intekerezo rero byo bya legende bya mite bikaza bikivanga n'amateka nyayo y'abantu babayeho, nabyo birushaho kutuyobya, nubwo abo babayeho wenda nabo baba baragoretse amateka yabo ku buryo bwa politiki. Ngira ngo naho ngaho dushaka kwerekeza, ariko ubwo nizindi mu magambo nagira ngo numve niba bagenzi bacu turi buganire kuri amateka turi kumwe, kuko ni wowe bari butuganirire cyane. Abatumirwa bacu uyu munsi hari umuvandimwe Bamara Prosper. Bamara, SK urahari? Ndahari, ndawumva. Ndagushoboje tumire bwacu z'ukora umuhanga mu mateka, ibitekerezo byawe turabitegereje kandi tubitezeho byinshi. Hari n'umuvandimwe witwa Ndutiye Atanazi. Bwana Ndutiye urahari? Kabisa ndahari. Weze neza Kareje? Yego ndakomeye, Imana y'u Rwanda iguhe umugisha. Mwese mwifurije ikaze muri iki kiganiro. Nagira ngo rero ntabatindiye, nakomeje kwizimba mu magambo. Mwumvise wenda uko ngerageje gusasira ikiganiro turi bugirane mu kanya. Harawe nibeshye mwabanza mukankosora, ariko nagira ngo mbahe ijambo mwembi kuko ni mwe muri butuganirire. Nagira ngo rero ntabatindiye mpere cyane cyane kuri Bamara Prosper. Hari ikiganiro nibagiye kuvuga ko ari nawe wagitekereje bwa mbere by'ikubitiro. Nagira ngo rero nguhe ijambo utubwire ibyo waba waduteguriye, hanyuma ubwo turaza no guhe ijambo Ndutiye dukomeze natwe wenda ibyo tutumva tubaze, utwo twaba tuzi tudukeregeshwa natwe tutuganira, ariko kibe ikiganiro kandi cy'abavandimwe b'Abanyarwanda. Bamara, ijambo ni ryawe. Karege ndabasuhuza mwese abari muri studio, Karege na Benoit ndetse n'abari ku buhanga bw'ibyuma, abatwumva bose n'abazatwumva niba dukomeje kujya tubona akanya ko kuganira kuri radio yanyu. Ndasuhuza kandi bo turi bufatanye ikiganiro, Bwana Ndutiye. Niba nyumva ndamushuhuje.
nakuram da gusuje nanje bamara ikiganiro rero nkuko byavuzwe ikiganiro ku Rwanda turi butekereze ku buryo abanyarwanda twataye icyerekezo ndetse n'uburyo amateka yagiye yandikwa ku gitsure cy'abategetsi babaga bariho ari nabyo bikiriho kugeza ubu ndatinda cyane ku kiganiro Nsabimana yagize kuri radio ikondera kiza impamvu ntigatse si ikindi ni ugufasha abacyumvise n'abagize amatsiko ndetse n'abari bumva iki cyacu gusobanukirwa kurushaho ndetse no kugira utubazo tumwe yenda nateka ko twasigaye mu mitwe y'abantu benshi tudasubizwe tukatubonera igisubizo harazama nk'icyabongera n'abungura niba batandukanye badatandukanye ubwo ndutiye nawe araza kubidufashamo arabitubwira neza mu buryo burambuye ndetse turaza no kureba nyine ibihugu bya kera bimwe na bimwe turatinda cyane ku mateka y'u Rwanda n'Induga bimwe mu ngero turi bufate turi buganire kuri bwiza bw'amashira twabigize ku bushake nabitekeje ku bushake hanyuma turaza kugira impaka yenda no ku kibazo kirebana n'ibyo twitabaho n'abatutsi ubu ngubu tudahuza kumva dutiye sinzi niba nawe twumva kimwe inguni zose z'icyo kibazo z'iyo concept z'icyo kintu ariko impaka nicyo ziberaho bituma abantu bakanguka bahumukirwa noneho nabo bakaba bazagira uruhare mu mpaka ntabatindiye rero turibaza ku bihugu bya kera ndetse tukibaza ku gutakaza icyerekezo tukanareba uburyo amateka agiye yandikwa ku gitsure cy'abategetsi ndashimira rero ubwo Radikondera ndashimira Nsabimana ndetse n'abamutumiye bose ku kiganiro yagize yasobanuye neza cyane ko kera hariho ibihugu byinshi nibyo abo bami igihe ndavuga nti barimo abahutu n'abatutsi nicyo nongeraho ubwo ndabifata uko mu Rwanda kw'abanyiginya bafataga ayo moko cyangwa se n'ubu dutekereza ayo moko twibona mu bahutu n'abatutsi twese dushaka kuba dukomoka ku bami harimo abo tubona nk'abahutu ubu basekuru babaye abami icyo gihe abo tubona nk'abatutsi ubu basekuru babaye abami bitewe n'imiryango barimo bose nukuvuga rero ngo tuvuze ibikomangoma muri ayo moko yose turabisangamo kandi nta gikomangoma kiruta ikindi icy'umuhutu kiruta icy'umututsi n'icy'umututsi buriya n'ikiruta icy'umuhutu ndifuza gusobanura ko umwami w'u Rwanda ubundi ntiyari afite ububasha bwose ku bandi bami byanze bikunze oya yego yagiye akomera buhoro buhoro ariko umwami w'u Rwanda kimwe n'u Burundi yewe shaka tujye ni Burundi ntiyigeze agira ububasha ku bihugu byose byari bibanye nawe mu gisa n'ubwumvikane bwo kugira icyubahiro bamurekera habe no ku byari bigifatwa nk'ibihugu byigenga bisesuye hari ibihugu byasaga n'ibyumvikana kuba mu kisa na federasiyo kuba hamwe umpuzabihugu ariko byigenga ariko bikamurekera icyubahiro cyo kuba yasa n'uhagarariye gihanga ariko hari n'ibindi byigengaga mu buryo busesuye ibihugu byose rero byari bifite ubwigenge bwabyo yewe n'ibyo yari yarigaruriye ngo ndavuga umwami w'u Rwanda ku ruhembe rw'umuheto cyangwa mu bundi buryo cyane cyane ku ruhembe rw'umuheto akenshi ntiyabashaga kubikomeza ijana ku ijana kuko bimwe muri byo byahoraga mu ntambara zo kumwigobotora ibyo byabayeho rwose mu Rwanda mu kiganiro rero twakomojeho haganiriwe ko izina u Rwanda nta hantu risanga mu Rwanda ibyo ndumva Nsabimana yarabivuze neza ntaho rubona nibyo nta hantu bavuga ngo hano u Rwanda hano ryavuye hehe ni izina risa n'iryaje abantu bakazi rivuye ni kimwe n'ibimanuka ryazanye n'ibimanuka
dijijaza ribana ryo ryiganza ariko u Rwanda dufite urwashoboka kuba rwarifuka induga ubugoyi indani nabyo byari kugira sense cyane kuko nko mu gihugu cy'ubugoyi mu mpinga za nyakinama muri ya bice za rwerere niho ndibaza ko hari mu bugoyi dutegereza kudufasha kubyumva mu gihugu cy'abasinga babarenge bakomoka kwa jeni rya rurenge kwanza ari wakunze kwitwa ikimari cya rurenge gihanga rero niho yabaye korone niho yaherewe ubwami hariya rwose ubwami bwa mbere kwitwa ubwami ni ukuvuga ngo u Rwanda rwashingiwe rwabayeho igihugu gifite umwami byabereye hariya nyine muri ariya majyaruguru ndavuga uko tubibona ubu hariya hafi ya za Nyakinama hafi ya Rwerere muri icyo gihugu cy'abasacyacya aho ngaho hafi yo kwa jeni rya Rurenge ibyo byumvikane fanga u Rwanda rero jye sindi mu bemera ko u Rwanda twavuga ko rwatangiriye Gasabo ariko twavuga ko rwatangiriye aho gihanga abereye umwami noneho agatangira no kuraga abahungu be izindi ngoma nta hantu rero risanga iryo zina ry'u Rwanda ngo hasange abanyarwanda ubwo bwoko ntiboneka mu mateka y'u Rwanda ntabwabagaho none si bwavuye hehe ijambo u Rwanda ryavuye mu gushakisha neza iryo zina Rwanda umuntu abisanga mu bice by'Ubuganda ahitwa u Rwanda rwa Busoga mu bihugu by'Abanyoro n'Abatoro biyongiye abamanutse baviyo nibo baje bakagera i Gashara cyangwa Gashara hafi y'u Rwanda bakahita u Rwanda rwa Gashara maze bakazinjira mu mubari baje gukomeza bamanuka bonge bagera aho baje kwita u Rwanda rwa Gasabo hariya muri Gasabo nyine ubwo ntabwo ari kure ya Muhazi ariko kandi iyo dukomeje gushakisha tuza gutanga izina Rwanda nanone mu bana babyawe na Gihanga Ngoma Ijana ari nawe bita Nyangoma kuko umwe mu bana ba Gihanga umwe mu bahungu be benshi cyane yitwaga Kanyarwanda bikaba byumvikana ko ariwe abo twakwita Abanyarwanda baba bakomokaho kimwe nabo baje bavyo Kanyarwanda yabyawe na Gihanga ku mugore we witwaga Nyamusuri nabo bakavuga ko ari umukobwa wa jeni rya Rurenge nabyo turaza kubizaho abandi bakavuga ko ari umukobwa akabesha jeni rya Rurenge yari umwami w'igihangange nyuzama akitwa Kimari cya Rurenge Kanyarwanda Gahima ni we wazunguye se Gihanga ku ngoma Nyamususa kandi yabyaranye na Gihanga umuhungu witwa Kanyandorwa n'ababyara Mushambo ariwe abashambo bakomokaho Gihanga yagiye agira abagore benshi kuko yaje no kubyara Kanyabugesera Mugondo bibarutse Muhondogo ari bo Abahondogo bakomokaho baje gutegeka mu Bugesera mu bwami bw'Ubugesera babonekayo cyane yabyaye kandi Nyirarucyaba ubu ni Gihanga abyara Abacyaba bategetse Ubugara ndetse barazwi cyane Abacyaba barazwi rwose bagiye bagira n'inshingano cyangwa se imirimo ikomeye mu bwami hanyuma ku mugore witwaga Nyirampirangwe Gihanga yabyaye Gashubi n'ababyara Gashingo abashingo ndetse n'abavuga ko bashingwe ari bo twita bashingwe ariko bashingwe bakomoka nyine kuri Gashingo Gihanga yari afite umugore witwaga Nyirarutsobe babyaranye Abatsobe babyaranye Rutsobe nyine ariko Abatsobe ubwo bakomoka kuri Nyirarutsobe Rutsobe Gihanga kandi yarongoye Nyangobero wo mu Bunyabungo hakurya y'ikiyaga cya Kivu babyarana umuhungu witwa Kanyabungo Ngabo cyangwa se Kanyabashi baje gutegeka nyine Ubunyabungo igihugu cyo hakurya ikivu n'abandi benshi barimo ndetse nabo twabona mu Burundi n'ahandi henshi barimo basangwa butaka aho yageraga hose Gihanga yahashakaga umugore kandi uwo mugore akazamubyarira igihangange yashakaga mu basangwa byumvikane ko Gihanga ntiyatoranyaga ubwoko ubu n'ubu cyangwa abanabo
yashatse muri ubu tubona nk'abo twakwita abahutu, abo twakwita abatutsi n'abo twakwita abatwa bageraga hafata ku mugore baba muri aba baba muri aba turaga kureba yashakaga rero mu basangwa akayobokwa n'ubwoko yaza asanga akenshi binyuze mu bwenge mu mpano yatangaga n'ubucakura. Ikindi nashimangira ni uko hari abavuga ko abongera aribo baje guhinduka abungura bungura ingoma tuzi ubu, ariko kandi dutegereza kudusobanura neza abongera n'abungura nanone ugasanga baratandukanye. Ibyo rero bigahora ari urujijo mu bantu, niyo mpamvu ntagitindaho ndifuza ko ndutiye ari bugisobanuye neza akabwira abantu rwose abongera bakomokaho n'abungura bose urumva bakomoka kuri Rurenge. Kuri Rurenge yari igihangange cyane Rurenge, ariko rero araza kubitubwira neza. Ubwami bw'abongera bwagiraga umwami mukuru witwaga Nkuba ya Nyabakonjo, umurwa mukuru wari Gasabo. Abazi Gasabo barahazi. Harimo Rukiga, harimo Buriza, harimo Bumbogo, harimo Bwanacyambwe ndetse n'Urukaryi. Hari n'abavuga ko ubwo bwami bwa Nyabakonjo bwarengagaho gato. Ingoma y'Ingabe yitwaga Kamuhagama. Ubwo bwami ndibutsa ko Gihangaza atagiraga ingoma ndetse n'ibimanuka ntibyazanye ingoma. Gihanga ubundi yagiraga inyundo n'ibindi bikoresho, yari nk'umucuzi n'ibindi. Ingoma ni kimwe mu bimenyetso by'ubwami yatiye cyangwa se yavanye ku bo yaganje. Birumvikana. Icyo natsindagira rero ni uko amateka n'inkuru shushongiro cyangwa se inshushanyano bisobekerana bigasa n'ibivanga uburyo kubisobanura butoroshye. Ndetse hari n'abavuga ngo ibi ni ukubeshya, izi nkuru ntizabayeho, ibyo bahimbye, ibi ni amateka, abandi bati turabizi neza byabayeho, ntibagombye kubipfa. Birasobeka ariko byose bifite icyo bivuze n'icyo bimaze. Ntago kuvuga gushyira inkuru shushongiro cyangwa shushanyano mu nkuru z'amateka bipfa gukorwa gusa hari impamvu, hari inyigisho zizo zishaka gutambuka. Urugero ni nk'aho twumva inkuru ya Sabizeze ariwe Kigwa wazayoboye ibiremwa by'ijuru, yaje ku isi igashyikira mu mubari wa Kabeja ahitwa Ibinaga. Hari urutare rwitwa Ikinani, abambi bimanuka muri sekuru byabo, hari Sabizeze ariwe Kigwa, hari muntu Kimanuka, Kijuru, Kobo, Merano, Randa, Gisa, Kizira, Kazi, Gihanga. Inawa Gihanga rero yari Nyirarukangaga, umukobwa wazigaba kwa Kabeja, wabyarwaga na Nyamigezi ya Kabeja. Aha naho havugwa byinshi. Uko inkuru ivugwa irasa n'iyoroshye cyane gukurikira no kuba yafatwa mu mutwe, ariko harimo byinshi bihishe kwanavuga ko bigoye isobanuro. Aha nitwitegereza neza turabona abantu baborozi baturuka mu bihugu by'Abanyoro n'Abatoro bakamanuka baza bashinga ibihindiro aho bageze, aho bishimiye, ndetse bakanahita u Rwanda rwa Binaga, u Rwanda rwa Gashara, u Rwanda rwa Gasabo, bagatura bakabana n'Abasangwa butaka. Byashyira kera bakazarusha Abasangwa amaboko n'ubwenge, bakigana ururimi rwabo, bakabakuraho umuco n'imitsindo, maze bakabigira ibyabo, nyuma bakazabaganga byarimba, bakarongora abakobwa babo bakivanga, bakazabamira, maze abandi bakagenda bazimira cyangwa se bacupira. Ariko uroye muri rusange uburyo bwa Gihanga bwari ubwo kwivanga no kwagura imiryango, ntibwari ubwo gutera no kurasa no kwica abandi bamwe. Ariko kandi mu bimanuka twibuke ko harimo n'uwitwa Mututsi wavuye mu ijuru akazana na Sabizeze, ariko badahuje nyina, yaje kurongora umwicwa we, umukobwa wa mushiki we Nyampundu wari umugore wa Kigo. Mututsi yaje kubyara abana barimo Serwega, Muha na Mukono. Ubundi rero uko nigeze kwibwa mu kiganza kimwe, aba nibo Batutsi ubundi. Serwega, Muha, Abakono, Abaha
n'abega nibo twagombye kwita abatutsi. Sinagaragaza ko yari umuryango wari ukomeye kuko baje gusa n'abiganza cyane mu mateka y'u Rwanda, ndetse n'abandi bajya gusa nabo umuforozi bageraho bafata iryo zina ry'ubututsi. Icyo ni kimwe mu bisobanuro ariko par assimilation vuga ngo abantu bagomba kuba ari abantu batari boroshye nyine, birumvikana haba mu bwenge cyangwa se no mu bundi buhangane. Ubundi aba nibo batutsi muri make bo kwa mututsi, ni nabo batangaga abagabe kazuruye wongeyeho abasingakazi baje basangwa nubwo baje gukibwa abasinga nubwo baje gucibwa niko twabivuga igihe cya Ruganzu Bwimba ubanza gutabara kuba batabazi witwa Nkorokombe bari rero mu boko abaha abega n'aba abaha abega n'abakono bari mu moko yitwa Ibibanda atanga abamikazi n'abagabekazi. N'abeguro basa n'abaje gucibwa ariko igihe cya Mutara Rwogera kubera nyina Nyiramavugo Nyiramongi wabaye ngombwa cyane, ndetse nyuma haje gukurikiraho intambara z'urudaca zaje kuva mu Rucunsha kuko intambara ziteye ubwoba abitwa Abagereka n'Abatarugera. Abagereka kubera hagati y'abakono n'abega habaye intambara ziteye ubwoba, Abagereka bari mu bice by'abega. Ni iki n'ahantu dukwiye gusobanukirwa rero neza turataruka ariko cyane muri iki kiganiro kuko tutaganira ibishoboka kuganirwaho byose mu kiganiro kimwe. Twifuza gutanga imyumvire rusange no gufasha benshi mu batwumva gusobanukirwa neza n'ibyo babwirwa. Ibi tuganira biradufasha ndetse kumva neza ibiganiro nk'iki byose. Hari aho Bwana Nsabimana yanavuze ko abasinga b'abarenge babayeho mu Nduga umwami wawe uzwi nk'uwa nyuma akabakineza imiryango cya Rurenge, ni nabyo bose. Aha navuga ko amapfa yavuzwe ko yateye akomeye atateye ku bwakimeza miryango ahubwo yateye nyuma y'urupfu rwa Nkuba ya Sabugabo w'Umubanda se w'Amashira ubyara umukobwa wabaye igitangaza cyane mu mateka ariwe Bwiza. Turumvugeho mu kanya hari impamvu ariko ibi nabyo bifite igisobanuro. Hari abavuga ko ngo Mashira yatse umutwe wa kimeza miryango cya Rurenge yari asimbuye, ariko ibi twaza bigana mu kindi kiganiro n'imyaka ntihura. Ndetse aha turaza gusobanura ko hari igihe fata nk'abami icumi cyangwa ibintu byabaye mu myaka nk'ibihumbi bibiri bitatu bakabirunda mu buzima bw'abami babiri cyangwa batatu niho haza nyine bimwe bamwe bita rejante, cyane cyane mu bice mu bihe abantu batabashaga kwandika cyangwa gufata mu mutwe amateka yose. Hagati aha twaba tugumanye ko Nkuba ya Sabugabo yameneshejwe na Kigeli Mukobanya se wa Sekarongoro maze Mashira agahungira mu Bugesera, nyuma akaza kwisuganya akagaruka adakumirwa akisubiza ubwami bwa se mu Nduga y'Ababanda. Ababanda ndabitaga dinasti y'Abahutu mu duce mu Nduga ngari mu bo tubona ubu twita Abahutu, harimo nyine abakomoka kuri Mashira n'abo Babanda bari umwami w'Umuhutu ndetse bimwe twita ku Bwiza hagati y'Abahutu n'Abatutsi biraba icyo twakwita relativize Igifaransa birata agaciro kuko Bwiza afata nk'umutukazi wo mu Babanda afatwa nk'umukobwa wabaye mwiza kuruta abandi bose babayeho mu gihugu. Ibyo by'Ubutu n'Ubututsi nabyo byazasaba ikindi kiganiro, ariko aha ni ukwerekana ko ntaho bihuriye nyine n'uko tubitekereza ubu ngubu. Ese abo Babanda bari Abahutu ku Bwande bafatwa nande nk'Abahutu mu Rwanda bavuga gutyo n'igihe Induga yabaye annexe cyangwa se koko bari n'Abahutu ni wabo bakoreshaga iyo nyito? Ibyo nabyo byazamenyekana ariko biragoye kumenyekana. Mashira aje rero agarutse yahuriranye n'imigisha y'imvura, igihugu kirongera kirarumbuka, akaba yari azwi ububasha burimo ubuhanuzi ubuvugi ndetse no kurera mu bihe bizaza. Yewe yarakomeye cyane ndetse mu gihe cye u Rwanda rwagerageje kwigarura Induga birahangaza ibyuma. Hari harabanje kumeneka amaraso menshi y'abatabazi b'u Rwanda boherezwaga kumena amaraso kujya gupfirayo amaraso y'ubutabazi mu Nduga. Ibyo byabaye kuva no mu bihe byabanjirije uyu mwami Mashira. Bwari uburyo bwo gusasira ikingi zazo byabaye iby'ubusarebo. Umwami Sekarongoro kugira ngo azamubashe yarinze kumushyingira umukobwa we Nyirantorwa, nawe asaba umukobwa we amushyingira igikomangoma agahingira umuhungu we
aramwigereza mu miryango agira ngo azamuhitane yamugize umwe mu muryango we hakoreshejwe icyo kuri ubu twakwita tekinika twakwibutsa ko twihuta ko ubwiza bw'amashyira budashirira n'irongorwa budashiripfa ntibushirikwa n'ikoranura niko abanyarwanda bakunda kumuvuga yabanje kurongorwa na rugayi rwa buzi igikomangoma cyo mu Burundi aha naho hari byinshi twaganira kuri rugayi rwa buzi bigaragaza ko harimo na za miti nyine n'ibintu inkuru shushanyano ko n'ujya mu mateka y'abanyiginya bita abanyabyinshi umuryango nanjye nkomokamo nk'uko yanditswe n'uwitwa Mutamba w'Umunyamurenge ndetse n'abandi na menshi imiryango imwe y'abanyabyinshi ko tuyizi uzasanga ikintu muri ibyo bihariho witwa buzi bwa rugayi ariko hatumva rugayi rwa buzi mu rundi gikomangoma undi nawe yari prince buzi bwa rugayi ukomokaho na benshi mu banyamurenge bari hari ubwumvi byose biba bifite aho bihuriye n'ayo mazina aha naho hari byinshi twazaganaho rero umwanya ubonetse hahisemo amateka menshi hanyuma rero bwiza yashingiye mu Burundi ariko yarabanje kumenyanaho na Gahindiro ka Mibambwe Sekarongoro mu buryo budasobanurwa nibwo rero ari Burundi yarashatseyo yoherezanyaga ubutumwa bw'ibanga n'impano z'igiciro za kado amasimbi meza n'ibindi mu ibanga rikomeye binyuze mu batwa batumwaga ubu ndabivuga muri make nihuta hanyuma harimo umutwa witwaga Burundu ni nawe wagendaga kaza n'ubutumwa kagaruka ubundi hanyuma Gahindiro yaje kwigira umukobwa rero ashyira nzira ajya gusura bwiza mu Burundi yururutswa mu ngobyi bwiza abwira umugabo we ko yasuwe na mukuru we uvuye i Rwanda undi arishima cyane bamwakirana ubwuzu n'amazimano menshi nuko bwiza yaka umugabo uruhushya rwo kwiraranira na mukuru we ngo barare baganira bashyirane urukumbuzi undi aramwemerera ariko yajya guhiga abaza basigaye bakamwitegereza ikabanga mu nda inkuru zitangira kugera ku mugabo ko amaboko babonana uwo mukobwa wavuye i Rwanda asa n'ayafuye umuheto byarabayoboye abarundi rugayi yashatse no kurazwa na muramu we undi aramusembera amubwira ko ari umihango yari afite ihembe yitwaje yashyizemo amaraso yahishe mu myambaro yayashyiragamo agakoramo akamwereka amaraso akamubwira ko bidashoboka undi akabyemera ariko akomeje gutitiriza umugore we aza kumwemerera ati simbyanga rwose ko mukuru wanjye gususurutsa ariko rero ibintu bigira uko bikorwa ejo uzajye guhiga ujyane n'abantu benshi bashoboka uzane umuhigo uhagije maze tumukorere ibirori tumwakire bikwiye hanyuma ubwo nakubwira iki nuko umugabo aremera ucyajyana abantu benshi mu ishyamba rya kure guhiga ntiyagira uwasiga n'umwe inyuma urete bwiza umushyitsi we n'abaje bamuherekeza ubwo uko umugabo yakagiye guhiga mu ishyamba rya kure bwiza ashyirwa mu ngobyi nuko Gahindira mu ibaco asubira mu Rwanda rugaya aje azanye umuhigo abura bwiza bwe aramubura akora ingabo ze arakurikira agera ku Kanyaru ababona bamaze kwambuka bageze hakurya u Rwanda aho ingabo nyinshi zabasanganiye ayaba bwiza ahita avuna umuheto we ajugunya mu Kanyaru nawe yiruhamo ariyahura birangira bityo ko yumvaga atamuheba aha biratwereka ko bwiza yarwaniwe n'ibikomangoma bibiri cy'u Burundi cyo mu bihugu bibiri binyuranye hanyuma kandi twavuga iki twavuga yanarongo ubwo yanarongoye n'ibikomangoma bibiri birumvikana cyangwa se abami babiri niba ariko twabivuga hanyuma kandi twavuga ko ikindi kintu gikomeye cyabaye ku ngoma y'amashyira nuko ari cyo gihe tubona u Rwanda ruhura n'igitero cya kabiri cy'abanyoro cyaza ari kimusiga kikamenesha umwami w'u Rwanda agahungira iyo hakurya y'ikivu mu bashi biyungiye baramucumbikiye bamuha ubuhunzi ariko biranga kuko nyuma y'imyaka itari myinshi cyane umwami w'u Rwanda yari inubwe ndetse ikiziye iza kurwana n'umwami w'abashi irayica bituma uwo mwami w'abashabisha abanyarwanda yabahaye ubuhunzi maze abona ko kubacumbikira ari urwandiko abwira umwami w'u Rwanda Sekarongoro ati mbira arabinuba ndetse iyo mfizi ituma abirukana umwami Sekarongoro arongera aragaruka yaka inkunga mu Burundi mu Bugesera n'ahandi arongera yisukira abanyoro nuko arabirukana ariko rero muri iki gitero yabanze kunyura mu Nduga akishyirwa n'umwami Mashira mwibuke ko Mashira yari muramu yari ba mwana we akaba na muramu niba ariko nabivuga no akaba na sebukwe yari sebukwe akaba na ba mwana
yaramukingiye ariko nawe yari yarashatse nuko yaramukimbikiye rero amwakira nk'umuvandimwe hanyuma baza gutarama wa mwami w'u Rwanda amubikira atabyiteze yanezerewe aza no kumwica aza kumwica n'umuryango we wose abantu be bakwirinzwa nuko induga yigaruriwe mu maraso urumva yise umukwe we kandi yise ba mwana we wamushyigikiye induga rero yari ifite nk'ubusanza nibo dukitegereza kureba uko yanganaga haye inzu icyo bita nduga nyine izina hari amayaga hari akabagari ndiza n'igice cya rukoma kugira hariya mu bice bya kamonyi n'ahandi cyari igihugu nacyo ariko umwami w'u Rwanda icyo yashakaga cyane urumva ni ugutwara imitsindo n'ububasha by'amashyira abiru be abahanga be umutungo w'igihugu cye muri rusange ni ukuvuga abaturage be abayoboke be amatungo imisozi n'ubwami bwose bwamuyobokaga induga y'ababanda yarizwiho kugira imitsindo uyu Sekarongoro akiri igikomangoma niwe wari warishe umwami w'abongera i Gasabo nkuba ya Nyabakonjo amutsinze ku gasozi ka Nkuzuzu hafi Nyagasambu hari ku ngoma ya sekuru Cyilima Rugwe icyo numva nifuza gusobanura aha gusobanurira abatwumva aha ni uko inkuru z'amateka ni nk'ishushanyano z'ibitekerezo gusa zivanga mu myibukire y'abantu memoire ni bya kera cyane ndetse ntihabeho umupaka ugaragaza aho igitekerezo kigarukira n'aho inkuru n'ishushanyano igarukira ndirinda kuvuga inkuru mpimbano nk'uko hari ababivuga bati gushushanya no guhimba biratandukanye ushushanya ikiriho wabonye cyangwa se wumvise uhimba ikitarabayeho ukakirema bucya inkuru z'ibitekerezo n'itashushanyano rero ziba zifite icyo zishingiyeho n'icyo zisobanura ndetse akenshi ziba zihetse cyangwa se zihatse inyigisho zikomeye ariko zihishwe mu mapfundo agomba gupfundurwa kugira ngo amabanga asohoke asobanurwe ni ngombwa ko abantu kubyumva inkuru z'amateka rero zo ni inkuru zivuga ibyabaye ko byakabaye zidahisha inyigisho zazo cyangwa se zayo ayo mateka mu mapfundo agoye ipfundura urumva nk'ubu turavuga aborozi baje bava mu Bunyoro no mu Butoro iyo majyaruguru bakaza bakagera mu mubare wakabesha turongera tukumva inkuru y'ibimanuka biyobowe na Sabizeza ariwe kigo byamanutse biva mu ijuru bikagwa ku isi hafi y'urutare rwa Kinani hariya nyina mubare ku ikubitiro bikabanza kujya bishakana hagati yabyo nyuma bikazarongora abakobwa b'abantu babasanga ubutaka rimwe na rimwe bavugwa nk'abahinzi batari bazi ubworozi n'ibindi tugerageje gupfundura amapfundo abo bahinzi wasa akavuga abahutu n'abandi ubwo nabyo hari icyo ndetse yari buvugeho tugerageje gupfundura amapfundo rero turasanga iyi nkuru ibi byose bishobora kuba ari inkuru imwe ivugwa n'abantu bamwe bavugwa ku buryo bamaze kubona bagahanze basanga butaka aha naho yenda ndumva kimwe n'abandi bose bagize ubuhangange ndetse ubuhangange butangiye kubatemba mu mitsi bihaye inkomoko yo mu ijuru extraterrestre kugira ngo hatazagira n'ukinisha kubavuguruza no kubarwanya niyo yaba afite akagufi ibyo twagiye tubibona henshi i Roma n'ahandi washinze umujyi wa Roma ko yatangiraga nk'umuntu gitanga nk'akana kagize gase katakaye cyangwa se Musa habaho ikintu kidasanzwe kwerekana ko yabonetse mu buryo budasanzwe aho rero bavuye mu ijuru nyine icyo twakita conquête psychologique ni ugupfukirana abantu mu bujiji no kubarusha imbaraga n'ubucakura ukabikora ku buryo batagushakira mu isi y'abantu basanzwe abantu bo ku isi noneho ukazageza no ku izina ry'igihugu ukadukana ibyo batazi batigeze bumva badafite muri gakondo badafitiye ifatiro batazi aho rivuye aho batuye hakitwa u Rwanda ikintu batazi abo bantu b'ibyaduka bakaba bahanze u Rwanda umwami wabo akitwa Gihanga Buhanga agahabwa inkomoko yo mu ijuru kwa Jambo nitureba igisekuru cya Gihanga turasanga atari amazina y'abantu babayeho ni amazina afite gusa icyo ashushanya kobo abyaramerana imbuto ijya mu gitaka ikazamera ikazaranda hariranda ikazera buri zina twarisobanura kizira hari ukuzira imico n'ibindi ziririza Gihanga bya Rwandakazi nk'umubyeyi w'umugabo kazi naryo ni suffix tubona cyane mu ndimi zabo za Congo nako zabo za
nka Uganda n'ibindi ariko akenshi usanga rivuga ikigore ariko nyina wa gihanga akabikwa nyirarukangaga umukobwa wa Nyamigizi aha naho si abantu no gushushanya imigizi n'urukangaga ni ukwerekana ko ubuzima buhera mu mazi ubuzima bwose ndetse n'ubuzima bw'ingoma n'ibihugu hari n'andi mazina nkasukiranya usanga afite ibyo ashushanya abazi rero bagiye bambura abasangwa gakondo cyangwa se hotel babambuye hotel babambuye ifatiro babagenera gakondo nshya bashakisha n'icyerekezo gishya ariko ubwo niba nsemuye nabi nabyo turabiganiraho n'icyerekezo bashakira icyerekezo gishya ariko mu bwenge byakwanga bagakoresha umuriro cyangwa se umuheto gusa kenshi umuheto ntacyo wageragaho kirambye byasabaga kwiyambaza n'inzira zo kugira ibyemeranywaho twanavuga ko inkuru z'amateka iyo zivanze n'inkuru shushangiro shushanyano zifite icyo zigisha igihe iyo zifite icyo zigisha igihe kirirengagizwa ntabwo abantu bareba igihe byabereye cyangwa bitabereye oya hakabaho ubwo ibintu byabaye nko mu myaka 2000 bihurizwa mu mazina no mu mateka y'abami babiri cyangwa batanu ukaba wasanga ibivuga mu buzima bw'umwami umwe ubariyemo n'izina rye ari inkuru z'abami barenga nk'icumi cyangwa na mirongo ari nayo mpamvu hari abanyamateka bakubwira bati uyu arabeshya sibyo ariko kandi tugomba kumenya ko hari igihe kiba kigendereye ari indi nyigisho ihanitse kurusha igihe kibarika ibintu byafashe cyangwa se byabereyemo ubwo rero bavuga ngo mite n'ibinyoma ni uko baba batasobanukiwe nk'uko twabivuze dutangira ngira ngo bimaze no kumvikana ibyo twaganiriye umwami w'u Rwanda ntiyari afite ububasha budasubirwaho ku bihugu byose byamwemeraga cyangwa se by'abaturanyi bitamwemeraga nk'umunyabubasha iwabyo abakoroni aho baziye rero ko ibintu byahumye ku mirari abakoroni baraje bakora ibishoboka byose ngo bace intege abami benshi hasigare ubwami bumwe bw'ifatizo baba ari bwo bakorana nabwo amasezerano gukorana n'abami benshi mu bice by'u Rwanda n'u Burundi ntibabyifuje ubwo ndavuga Abadage barebaga uwaba akomeye cyangwa se uwaba yabashobokera kurusha abandi maze bakamutiza imbaraga zishoboka zose kugira ngo abe igihangange kidasubirwaho wenyine Rwabugiri rero yabagiriyeho amahirwe kuko yari anakomeye ari n'igisare kidatekereza cyane maze basanga aho kumwiterereza cyangwa se aho gushaka abandi babarushya bakorana nawe banga guhangana nawe nuko bakomeza ubwami bw'abanyiginya baca intege abandi bose nyuma yaho aho ababirigi baziye nawe ntibahimbiye ubwo buryo bwo gusenya ibihugu bakabisenya babiherezo bashaka kuzakorana nawe wenyine n'ubwoko bwe bwonyine mu bazungu bose baje bakorana n'iyo ngoma y'abanyiginya ndetse bahimbye n'inkuru n'inyigo n'ibindi bagabanyamo abantu ibice bibiri abarenze abandi n'abo ku rwego rwo hasi mu mitekereze n'imiterere y'umutima bamwe barakunzwe babeshwa ko ari abazungu mu bwenge no mu mpano nabo barabyemera abandi bakirwa iyo hasi barakandagirwa ni ukuvuga ngo ubundi uko ibintu byari bimeze abakoroni bataraza bigenda byubaka buke buke ahananiye umwami yahagenzaga buke bakabana neza bagakengana aho bishoboka ariko bagashyikirana abazungu baraje biba bihindutse ibindi bindi mbere y'abazungu abami benshi bavugirwaga n'ingoma mu bihugu byabo kabone niyo babaga bemera ko umwami w'Igasabo mu Rwanda rwo hagati ari uhagarariye igihanga Abadage rero bo bashatse ko Rwabugiri ngo n'urugero mfashe abe igihangange wenyine kandi n'ibihugu bitari byarayobotse bigafatwa ku ngufu ibintu rero bitashobokaga abo bazungu batabigiyemo habeho gukoresha n'ingufu za gisirikare z'Abadage mu gufasha umwami bifuzaga Rwabugiri n'ubwoko bwe bifuzaga gushyira hejuru y'ubundi mba bagizemo uruhare bagashyiramo n'ingufu bakica bakamufasha kwica abandi bantu no kwigarura ubundi bwami habayeho gutesha abanyarwanda ifatizo kubatesha umurongo ndetse n'icyerekezo byarivanze maze kabutsingiyeho tututswa nayo iza kuza igivangamo abantu bararindagira babura iyo bava babura iyo bakwirwa babura n'iyo bajya kugeza n'ubu icyo nifuza kurangirizaho ni uko n'inkuru z'amateka y'u Rwanda n'inkuru shushanyana zose bigoye kuzihugukirwa neza kuko zitagiye zubakwa mu mucyo zagiye zubakwa mu buryo bumwe
uko ibihe byagiye bisimburana nacyahindutse amateka y'u Rwanda akwiye kuzongera kwigwa neza no kwandikwa no kwigishwa nyuma y'ubutegetsi uriho ufite icyo buhuje n'ubugabayo bwagiye buyobora u Rwanda kuva mu myaka 100 kugeza uyu munsi ni ukuvuga ngo ibyo byashoboka haramutse haje ubutegetsi bushya cyangwa se habayeho uguhinduka kuburiho mu myumvire no mu migenzereze kandi mu buryo bufasha abanyarwanda kongera kubona ifatizo cyangwa se gakondo roter uruhengekero cyangwa umurongo direction n'icyerekezo sans cyangwa se orientation gatanga ingero urugero rwa mbere nk'inkuru z'amateka n'inkuru zishushanyano z'ibitekerezo tuzi ko zihora zivanze mu muco nyarwanda kuri uyu munsi babazije zizandikwa n'impuguke zikorera ndi andiko ni mpuguke zikorera mu kwaha kwa leta iyoboye no kwaha kw'ishyaka rihata yandi mu gihugu no kuvuga ko izo mpuguke tuvuge nk'abo bita ba profeseri Shyaka n'abandi barimo baba bamuriki n'abandi bashobora kubamo n'abashinzwe ibijyanye n'umuco n'amateka n'abasirikare bazandikisha wino n'ikaramu cyangwa se wino isohoka mu rugwiro isohoka mu biro by'iperereza bya DMI no mu munyamabanga bukuru bw'ishyaka iri ku butegetsi ubwo murumva amateka bazandika ari ayahe n'inkuru bazashushanya zizaba zivuga iki nakwibaza zizaba zitubwira se ko Yezu yagarutse watuye mu bantu mu biyaga bigari ko Yezu avuka mu kabagari no hasi yaho babizi neza kandi ko na murumuna we bamuzi bamukomera amashyi nk'umwami bakamuririmbira ndandambara byoroshye reka turebe urugero rwa kabiri turebe banditse amateka kuri Repubulika ya kabiri hari ibyo batashoboraga kwandikana n'ubu tutaramenya neza kubera ko bandikishaga ikaramu na wino biri gusohokaho abantu bose bazi iyo mu bushiru no mu ngore ya Emerenide ku buryo nk'akayibanda n'ibyegera bye kuzamenya ubwo bishwe n'amacenga ya politiki yabanjirije ihirikwa rye bizahora bishakishwa nta n'uzi niba tuzageraho tukamenya amabanga yose urugero rwa gatatu ni kimwe no ku bwa Kayibanda none se ubu twavuga ko nta macenga yabayeho n'agakino kabi kabaye muri parmehuti imbere igihe cyambonye umutwa wabisobanurutse bazabeshya bahinde pe none se ninde wabwira umuntu ninde wambwira ukuntu mbonye umutwa wabaye perezida w'agateganyo maze ntawe perezida wa mbere utari w'agateganyo kandi dusobanurirwe icyabaye kugira ngo atabaho hakazamukagire gore Kayibanda nubwo mbonye umutwe yitikitse ariko abanyarwanda ntituri inka hari icyabaye abanditsi b'amateka ko baryumyeho icyo gihe ha ni igitsure cya Kayibanda wenda n'ababirigi nta wamenya urugero rwa kane turiwe nka Padre Alexis Kagame wasabwe kwegeranya no kwandika amateka ya kera ayabwiwe n'abayabitse mu mutwe ntiyanditse uko bikwiye neza kuki mutara Rudahigwa Musenyeri Kagame yari umwiza yatumwe na Rudahigwa yandikishaga wino n'ikaramu biri gusohoka mu kihishe no mu gitsure cy'umwami utavugirwamo ukavuga umwami washoboraga kwica no kumvisha umwami muri icyo gihe wariho yihimura kuri nyirarume Kayondo Kambanza bibwiye Rwakagara ngo ubanza Kayondo yari yaramubwiye ati niwima nzimuka ubwo Kayondo yari igitangazo cy'uko Rwakagara yumvaga aza amabanga yose akibwira ko mu bana bamusinga Rudahigwa atari mu bashoboraga kuragwa ingoma bukeye umuzungu na Kiliziya babyivangamo Rudahigwa batizwe yima ingoma bitanyuze mu mategeko no mu bwiru bya gakondo ubwo uwitwa Kayondo ahura n'ibyago isimukamubi Rudahigwa yaramwumvikije aramuhima arihimura amwica urupfurubi yibagirwa ko ari n'umubyeyi we ubwo yari kubabarira Musenyeri Kagame Alex yaramutse yanditse ibyo adashaka cyangwa undi byibazeho tujye n'inyuma mu mateka y'igihe cya Ruganzu Ndoro cyambara ntama iyi ni izina ngo yarigendeye kuri Mwezi Rushatsi mwami w'u Burundi ko yemeraga cyane Ruganzu yemeraga Mwezi cyane Rushatsi muri icyo gihe cy'amazi ya Ruganzu rero turabona umugore w'igitangaza umusingakazi wari nyina w'umutsindirano wa Ruganzu reka tuvuge nyina wa politike yitiyemo uyu mugabekazi ni nk'aho ari ubu dukesha hafi ya byose mu byanditswe mu nkuru no mu bisigo bibitse icyo twakwita amateka y'abami b'ibitekerezo
nibyo Kagame ndetse yakusanyije arongera byegeranya bisa mu bitabo n'abandi bashakashaka uyu mugabe kazi yitwaga Nyirarumaga kibuke ko abasingakazi bari baraciye kuva kera ku ngoma ya Ruganzu Bwimba nubwo iryo teka ryo kubaca Ruganzu nabyo twaryibazaho Ruganzu Ndori yarirenzeho ariko nabyo byakwibazwaho niba uriya musinga nkorokombe yari gutuma baca abandi bose abakobwa bose basingakazi mu bibanda n'ibintu byatekerezwaho birumvikana ko izina ry'ubwami rye ryari Nyiraruganzu inkuru z'amateka y'izishushanyana tumukesha rero yazanditse kandi azandikisha twumve kuzubaka kuzegeranya no kubifatisha mu mutwe ko batandikaga yazandikaga rero muri wino n'ikaramu biri gusohoka mu nzika mu kwihorera muri munyangire n'umujinya izo nkuru rero yazandikaga hari ibyo afite bigomba kuvugwa uko abigennye abishaka abyifuza hakaba n'ibitagomba kuzapfa bimenyekanye bibaho aramutse afite ububasha nk'ubw'Imana ibyago bye n'amahirwe y'abanyarwanda ni uko atarafite ububasha nk'ubw'Imana ubu bamwe banamufata rero nka Bikira Mariya mwumva ko iby'iwacu ari biribi Ruganzu hari abazamufata nka Yezu ba Yezu ni benshi niko navuga nako ubanza banahari u Rwanda ntibworohewe ba Yezu ni benshi ndetse numva bavuga ngo na ba Mariya ni benshi ubu se twarekera hapa reka dusangire tuzakomeza ubundi murakoze cyane urakoze cyane bwana Bamara ku mateka y'u Rwanda rwacu rwatubyaye mu by'ukuri uwavuga amateka yacu mu kiganiro twateguye ntabwo yarangiza ariko nk'uko mwabyumvise umuvandimwe Anicet Karege bababwira yabasobanuye yuko amateka yacu y'u Rwanda tuzagenda tuyagarukamo uko tugenda tubategurira ibiganiro bica kuri radio yanyu radio Iteme bavandimwe rero dufite amateka maremare ndabwira abanyarwanda dufite amateka menshi ariko ayo mateka aho turimo tuganisha turimo turavuga ku kintu kitwa amateka uko agenda hindurwa n'abate n'ubutegetsi bwagiye bubaho mwagiye mwumva abami bagiye bakora ibintu binyuranye bitandukanye harimo nuko abami bo mu mahanga bagiye bakunda abakobwa b'i Rwanda batubwiye bwiza bwa mashira ndatekereza yuko uko tugenda tuganira turaza no kumva cyangwa se tuzumva n'andi mateka y'abantu bari barahungiye ikaragwe k'abahinda ngira ngo ni muri Tanzania aho mu by'ukuri bamwe bagiye bahungishirizwayo kandi bakagaruka bakaza bagakora imirimo yabo mu Rwanda ibi byose ni ibintu bifite amateka umuntu yanavuga yuko ububanyi n'amahanga bwagiye bubaho ariko hagiye habaho n'amakimbirane atandukanye mu gihe rero tukivuga ibi ngibi turaza no kuza kwibaza amoko ubungubu asa naho aganje mu Rwanda n'amoko asa naho aganje cyane mu Rwanda n'amoko abiri ni nabyo abanyarwanda ntekereza ko bagenda batekerezaho cyane y'abahutu n'abatutsi ariko iyo ukurikiye ayo moko yombi ko ari abiri uyasangamo amoko y'abanyiginya abasinga abega abagesera abazigaba abacyaba n'abandi iyo uvuze aya moko umuhutu n'umututsi bose bayisangamo ubwo n'abatwa ubwo rero nkibaza ukuntu ubungubu aya moko umuntu adashobora kuyahagararaho kugira ngo yibone nk'umunyarwanda ahubwo ukumva ko muri iyi minsi cyangwa se mu bihe bitandukanye sinzi niba baraza kubitubwira bikomoka ku bakoloni ko ari bo baje kwamamaza iki kintu cyo kwitwa cyangwa se cyo gushingira ku moko y'abahutu n'abatutsi ku buryo ibintu byaje gufata indi sura uyu munsi umunyarwanda aho ava akagera aho kwibona mu bwoko bw'abasinga cyangwa se mu kwibona mu bwoko bw'abega ahubwo akibona mu ishusho y'amazuru icyo ntekereza yuko ari ikintu mu by'ukuri tugamije kugira ngo twigishe abanyarwanda u Rwanda rwabo rwababyaye rero ntabwo ndi butinde kuri aya magambo menshi
ntago ndi gutinde kumagamo menshi ndagira ngo igice gikurikiyeho mbere yuko tubashyiraho akaririmbo nteguze bwana Anicet Karenge kugira ngo aze kwakira muzehendutiye muzehendutiye ni umuntu nawe ushesha akanguhe araza gusubira muri aya mateka bwana Amara yarabaye nk'udusobanurira ndetse amateka ryoheye amatwi ubwo ndutiye araza gukurikiraho naza gukurikiraho rero ubwo ni Anicet Karenge uri bubashe kumuha ikaze no kumuha umurongo ari bukomeze kutuganirira ariko mbere yuko bwana Anicet yakira muzehendutiye reka nsabe ku buhanga bw'ibyuma badushyiraho akaririmbo hanyuma ikiganiro gikomeze kibaryohere banyarwanda banyarwanda kazi shaka radiyiteme wumve radiyiteme ni radio yacu ni radio yanyu radiyiteme ihuriro ryacu abaharanira ibyiza by'abanyarwanda cherchez à radiyiteme écoutez la radiyiteme c'est notre radio c'est votre radio la radiyiteme c'est le centre et la source le moteur la solution de tout ce qui veut le bien-être des rwandais ikiganiro umuvandimwe bamara tugiriye ni ikiganiro kandi kitwunguye byinshi cyane cyane abadasobanukiwe n'amateka cyane ndibuze kubigaruka wenda mubaza utuntu tumwe na tumwe kugira ngo arusheho kutumurikira ariko ibyo byaza kuza nyuma mu kiganiro no mu bibazo igice cya kabiri cy'ikiganiro n'ibibazo wenda twakwibaza ku byavuzwe ariko turi buze kubaza abamara tubaza na ndutiye ubwo rero ntabwo twatangira kubaza ibibazo tutarumva ndutiye nagira ngo yasobanukiwe cyane nako yakurikiye cyane ibyo mugenzi wacu yavuze yabyumvise ese barabyumvikanaho ibyo yavuze hari icyo yamwunganira hari icyo amuvuguruzaho kuko nabyo birashoboka burya abantu ntabwo batekereza kimwe cyangwa nta nubwo nko ku mateka yacu cyane cyane tuzi ko harimo lacune nyinshi lacune ubwo ndashaka kuvuga mu rwego rwa source cyane cyane
resource yari ubwo mu rwego rw'amateka munavuga isoko y'amateka mu soko y'amateka n'ubushakashatsi bwa buri wese ese bwana atanazi ndutiye ibintu Prosper Omar yavuze urabyemera nkaho niba muvyemera nkaho se uramwunganira niba mutabyemera nkaho n'icyo muvuguruzaho hanyuma nurangiza ndaza gusaba yuko wenda twagera kuko iyo umuntu avuze ibitekerezo haza ibibazo mu mutima w'abantu ibyo bibazo rero byaje muri njye byaje muri Benwa byaje no ku bandi tuze kugira akanya kubibaza ariko nagira ngo wowe muvandimwe ndutiye mbanze ngo ijambo utubwire uko wumvise ibyo bintu umwunganire umuvuguruze cyangwa se guhakana ntabwo ari ijambo ryiza nirinze kurikoresha ariko niba hari n'ikindi yibagiwe nawe ukituzanire ijambo ni ryawe urakoze cyane urakoze Karege suhuje abumva Radio TV na suhuje abo turi hamwe muri iki kiganiro cyo ushaka kuvuga kuri ibi hari uduce nka tune nanditse nabonye nshobora kugira icyo mwunganiraho cyangwa se navuga ko jyewe mbibona nkya donc reka ntangire igice cya mbere yavuze ko ubwami mu ingoma z'abami kuko ingoma z'abami i Rwanda zari kimwe n'iz'i Rwanda n'izindi zose zijya kuba 29 muri izo ngoma 29 rero ntabwo ingoma y'abatutsi na ngoma y'abahutu ye numva yariyo zari ingoma z'abantu bataro abanyarwanda kuko u Rwanda ruri rwabagaho kandi jyene mbona ko amagambo umuhutu umututsi ari amagambo yageze aho aba ideoloji aba agira indangabitekerezo nicyo bari bayakoreye ko umuhutu asubiritse umututsi aribona ko asumba bose ibyo urumva ko abami abanyiginya iyo aho batsindaga abo batsindaga bahitaga babita abahutu ndaza kubaho urugero mu kanya rwerekana ko hari izo ingoma zose zagiye zikorwa hari izikiriho ntabwo usangamo abahutu n'abatutsi ndaza kubibabwira mu kanya igice cya kabiri ntiyavuze ko abongera n'abungura bageze aho baba umuntu umwe ntabwo ari byo kuko abongera n'abungura bakomoka kuri Rurenge bose abongera n'abasinga abongera na baturuka ku muhungu wa Rurenge witwa Bungura naho abongera baturuka kuri Mwongera we nawe uturuka kwa Mateke reka mbabwira abahungu ba Rurenge hari Jeni Ihunde Kibanda Mwongera Mateke noneho abyara Byungura ari we ubyara Bungura Byungura nawe abyara Gasita ubyara Basita abo bose ni abasinga harimo na Kimize Miryango nkuko yabivuze kare nawe n'umuntu wo kwa Rurenge akaba yarabyaye
kimari abo nabo nabasinga ariko hari nabandi byongeraho tutigeze tuvuga bagaragara no mu bindi bihugu ni abenengwe aturuka kwa mugwe mugwe akaba agirike para akaba agirike pana no akaba muno akaba ufite ndumu na witwa Karama ajya yanya Karama abo bose rero nabasinga ntabwo yafande ya bwe kuvuga byose ariko byongeye kuko kugira ngo mwumve umuryango w'abasinga harimo abana batanu ukongeraho Mugwe, Karama, hanyuma na kimeza miryango na Kimari. Ngo abangabo n'abasinga nibo izo rero tuvuge nashatse nababwira ko nza kuba urugero Kagihunde ni wagize ingoma y'abahunde. Abahunde nibo bacyariho ntabwo ujya mu bahunde ngo wumve bavuga ngo harimo Abatutsi cyangwa Abahutu. Tarumva iyo ngoma ikomoka ku bantu bavuga ngo bamwe ngo ni Abahutu. Nka aba banda ntabwo nemera ko ari Abahutu kuko baturuka kuri Kibanda. Kibanda avirimwe na Jeniya, avirimwe na Gihunde, avirimwe na Mwongera na Mateke. Abo rero bose ntabwo nemera ko ari Abahutu kuko sistemu y'ubuhutu n'ubututsi ituruka ku banyigi nyafeti. Abo batsindaga nibo bitaga Abahutu ariko biza nyuma ntabwo imbere ntabwo bitwaga gutyo bitwaga amoko bitwaga Abasinga basanga butaka komoka kuri Rurirenge hanyuma rero kubera imiryango baremye yindi bakaba baba Abarenge, Abahunde, Ababanda, Abongera, Abungura, Abasita n'Abanyakarama cyangwa Abenengwe. Ndo murumva rero ko ayo magambo ago y'umuhutu n'umututsi rukwanya yaje nyuma sinababwira ngo ni kwiye mu mwaka wuye ariko n'amagambo siyo yatangiranye n'ayo moko yabaye Abanyarwanda gihe. Ikindi kintu nabonye navugaho cya gatatu ibyo bita ibimanuka yavuze bita ibimanuka ntabwo babise ibimanuka kubera ibyo twavuze Abasinga n'Abasangwa butaka abanyiginya nibo bise Abasinga Abasangwa butaka kuko babasanze ku butaka babasanze aho ngaho icyo bishatse kuvuga babasanze aho babasanze kuri ubwo butaka. Umuntu ashobora kukubaza ati mu butaka bwe utuye mu butaka bwanjye Kinyarwanda ibyo bibaho sintuye mu butaka bwa kanaka nka perefegitura ni ishobora kuvuga ati ni mu butaka bwa kanaka nk'umupreturi sinzi ko navuga kuntu. Noneho rero nabo baraje basanga Abasinga babita Abasinga n'Abazigaba babita Abasangwa butaka kuko bahabasanze. Hanyuma noneho rero abandi nabo babita ibimanuka kuko bari baje bamanutse baturutse muri no ntabwo ari ukuvuga ngo baturutse mu ijuru ariko nyuma ibyo byo kwita ibimanuka byabaye ideoloji yaza kubisubiramo bitinze mberekeye ukuntu ideoloji irema amagambo akatujyamo akaba nk'uko nguko tukayafata nk'uko nguko tukemera yuko abantu bashobora kuba baraguye baturutse mu ijuru bakaza bakategeka ibyo ntibibaho ntabwo ari ibintu bishoboka. Eh,
nongwa barakavuka kwa hini lebatu kwa sabizeze kujira kuri kazi mimi kujira kuri jihanga nago ya sanja yaru mwani jihanga yarongo ya nyamususa amaze kurongora nyamususa kubera uko bamukunze kwa zene rya rurenge aravuga bati reka tuguhe ubwami bamuha n'ahantu wo gutugo wo gutegeka abashyira ingoma ye niho agiye nyine mu muri Gasabo kubaye umwami atangiza aho ngaho abanyiginya naho batangiye kugira ingoma yabo ariko abarenge nibo babaherekeje babaha n'abiru babaha n'ingoma kuko ntabwo baba Kirima ntabwo yari afite ingoma we yari afite ibindi birangantego aho ingoma nizaba bami bari baraho kandi mumenye yuko abarenge nibo muri za ngoma nyinshi 29 twavugaga abarenge bari bafite 14 bo bari bafite ingoma nyinshi ku cyabaye u Rwanda ubungubu. Ikindi kintu nakongeraho ni uko yavuze ko Babanda yari nongeye gusubiramo nyine kongera kwerekana ko Ababanda atari dinasiti y'Abahutu yabivuze gutyo yari dinasiti apa ikomoka kuri dinasiti y'Abarinzi n'ingoma y'Ababanda ariko ituruka ku ngoma ikintu navuga niko ingoma zose zari ziriho zari zishingiye ku moko kuko hari amoko atatu manini ariyo amazu manini ni Abasinga, Abazigaba n'Abanyiginya ariko buri bwoko bukagira inzu zabwo nizo nyine navuga nabahaye urugero nk'ubwo ubwo Abasinga nyine harimo ingoma zigira inzu eshanu akaba ingoma za ingoma y'Abazigaba yagendaga ikajya kugera muri Tanzania kuko Abazigaba bari bafite Bugesera, Bushiru, Bugamba, Kigamba, Isaka, Kingogo, Rweya, Umubari. Izo ngoma ashobora kuzivuga zose niba mushaka hakaba ingoma ya Nkore, ingoma y'Abacaba yabaga mu Bugara, Abashambo babaga muri Ndorwa, Abanyiginya hari b'Abasindi bakagira ingoma yabo bagize ingoma yabyaye midongo Abasindi nibo baturutse kuri iyi Musindi hakaba Abahondogo akaba n'ingoma yo mu Nyabungo ingoma zose zari zigeze kuri 29 ntabwo nza kuzishyiramo zose ariko izo ngoma Abanyiginya barazi ko bagerageje kuzishaka kuzifata ntabwo bashoboye kuzifata zose mu myaka ya mbere kuko bishobora kuba byatangiye mu gihe mu kinyejana cya 15 hanyuma
byageze mu kinyejana cya makumyabiri batarahabona hose izo buri mumbaga umuntu uvuga ko ubushiru bwafashwe abadage baje abadage nibo bafashije aba ingoma nyiginya gufata ibyo gufata ibihugu byose byari bisigaye hai za cyangwa ubu hari hakiriyo ingoma zitigeze zifatwa zari z'abasinga ikindi ndongo nakongeraho nuko izo ngoma zose zari zihereye kuri clan nyine ikibyemeza nuko mu myaka kugera muri igihumbi kimwe magana cyenda muri za mirongo ine ingoma ya Musinga hari amasheferi 52 akaba amasusheferi 625 muri ayo rero abe abanyiginya baturuka kuri Savize kuri Gihanga naba nabega naba nabakono nabaha bari afite hamwe sheferi susheferi zigeze kuri 432 kuri 625 izisigaye zikajyamo abandi bandi basigaye abazigaye abana basinga urumva barwo bari nka 5, 6, 10, 20 ntabwo bari benshi cyane urumva bitatu bya kane byari byo by'abanyiginya hamwe n'abiga n'abakono n'abaha nubwo nicyemeza yuko u Rwanda rwabaye mu ngoma za zubwo afrikani kugera n'uyu munsi kuko urebye mu gihe cy'ubukoroni abanyiginya nibo bonyine bari bafite nibo bari bafite ingoma nyinshi hanyuma ubwami buvuyeho Kayibanda afashe ubutegetsi byabaye kote nduga gusa hanyuma Habyarimana nawe agiyeho bijya ku gice cya ruguru abakiga urumva rero ubungubu FPR nayo ifashe ubutegetsi ishyiraho agatsiko ke kayo ntabwo twavuga ngo abavuga ngo ni abatutsi ngo iki yebyo ntabwo mbyemera ko ari uko bimeze ni agatsiko FPR yishyiriyeho nk'uko kera hose igihe cyo kwabyarira kari agatsiko igihe cyo kwabibana kari agatsiko igihe cy'ubwami kari agatsiko nako ngo nabahamagarikiye aho ngaho hanyuma ndaza kubabwira mu gice cya kabiri amagambo akoreshwa nka ideoloji nka ngengabitekerezo tukayemera gutyo tukayafata nk'uko nguko kandi atari uko agomba gufatwa murakoze ego murakoze cyane muzihendukiye nawe numvise mu by'ukuri utari kure cyane yabamara ubu rero reka mbere y'uko nibanza reka mbanze mpe ijambo Aniseti kuko yavuze ko ari buze kubaza ibibazo bitewe n'uko yakurikiye ikiganiro Aniseti wafata ijambo noneho ugakurikizaho ibibazo byawe wifuzaga kubaza urakoze Benoit wenda mbere y'uko mbaza ibibazo nagira ngo mbanze nshimira abagenzi banjye kuko batuganiriye neza kandi mu buryo bwa gipfura bavuze ibintu by'amateka bahereye ku bya kera bagera no ku mateka ndetse nakwita ko ari yavuba nkaba wenda nagira ngo mvuge ko
hari igihe tuzagira n'ubundi kuko twavuze ko tuzaya tuganira ku mateka cyane tugaruka kuri ibyo ngibyo amateka ya kera n'amateka ya vuba tuzagira igihe cyayo ibyo bavuze basa n'ababihurizaho wenda biri buze kubyara ibibazo gusa nagira ngo nibutse ko ibyo bavuze bahurijeho wenda ariko nshaka gusurinya cyane nuko u Rwanda aho ruva mu byukuri ubwami bwaturutse kuri Gihanga ntago bwari bufite ubushingiye cyane wa mugani wabo babyise ibimanuka kubera ko nta hantu bari bafite ubutaka bw'u Rwanda kuko ngira ngo niko babivuze niba nibeshye baze kunyomoza kunkosora nako bavuze ko ahantu wenda dufasha ubuso bw'u Rwanda ubu ngubu uko rumeze ubuku nta hantu na hamwe hitwaga aho abanyiginya nta hari hahari hari hari abazigaba hari ababanda hari n'ibindi gutyo by'amoko noneho Gihanga akaba ari abashije gushyiraho ubutegetsi bwe ahereye ku mpano Jeni rya Rurenge yamuhaye kubera ko yari yamushyingiye umukobwa w'inyamususa akaza kuvuga ati noneho ubwo umukwe wanjye reka ngwe n'ubutegetsi nkwereke nuko bategeka agahera aho ngaho kumva rero nk'ubu ibintu umuntu yakwita byo kuba umuntu w'umuparuveni sinzi niba nabona ijambo ry'ikinyarwanda ribisobanura neza nagira ngo rero nze kubaza ikibazo gatoya gisingiye ku ibyo ngibyo ariko mbere yaho wenda mbere yuko twinjira mu bibazo ubwo nagira ngo nsobanurire abantu kwikira ikiganiro cya mbere dukoze ku munara w'iteme muri Europe cy'amateka ariko ko atari icya nyuma ku bibazo tutabasha gusubiza ubu ngubu bagenzi banjye batabasha gusubiza tuzagaruka aho bitaha nubwo kandi bavuze ku mateka ya kera bakavuga no kuyavuba kutuzagira umwanya uri byose byo kubicoca nidusoza abantu bamwe na bamwe batanyuzwe bazatwandikira tuzabigarukaho ubutaha kuko ubu ngubu ntabwo twabirangiza byose igihe ni gitoya ariko twiyemeje kuzabikora kandi ibisobanuro bikaboneka kuko dufite abantu babizobereyemo kandi babahanga n'abangaba turi kumwe n'abandi bazaza nagira ngo Benwa mbere yo kwinjira mu ako kanya k'ibibazo nanjye mfite ikibazo nshaka kuza guheraho dufate akaruhuko gatoya hanyuma tuze twinjire mu mwanya w'ibibazo ari wongera ngo wenda uri busoze n'ikiganiro Unano nyarwanda rw'impinduka L'Alliance Rwandaise et pour le changement Pope Dia du Saint-Denis Tamokanishe Cheja Rwanda, we've been to God.
ganiriye bamara nandutiye kandi ibyo bavuze basa nabo byumvikanyeho mu gihe twari turimo kumva ko karirimbo keza nibutse yuko batubwiye aho Rwanda rwavuye mu byukuri ko rwavuye kuri Gihanga kandi naho ruvanye kwa Sebukwe nkuko navugaga mu kanya ariko bibogiye kutubwira n'icyo Rwanda rusobanura ngo rero baraza kubitubwira mu kanya wenda mukanya gatoya icyo Rwanda rusobanura n'icyo rwaganishaga kuko ukurikije inyuto y'u Rwanda uko rusobanura usanga harimo n'ikintu gisa no gushaka gukora ikintu kimeze nk'ukwaguka cyangwa no gusa n'abashaka gusagarira ibindi bihugu kugira ngo bagure icyabo kugira ngo nicyo ngicyo nashaka kuvuga ariko ikibazo nashaka kuvuga kubaza nako kuko twinjiye mu mwanya w'ibibazo ndagira ngo bamara mu gusubiza ikibazo cyanjye aze kuvuga nicyo kintu cy'inyito y'u Rwanda ubwayo nako nagira ngo mubaze nk'ibintu twize mu mateka twebwe mu gihe cyanjye nawe asa n'uri muri generasiyo yanjye nibyo dukunze kumva haje imvugo ivuga ngo u Rwanda rwatuwe n'abantu basanga ubutaka babatwa haza abatutsi baturutse muri bavuga Kongo baturutse muri Abisinia ko vuga ariko ushobora no kureba ugasanga wenda abatutsi bavugaga ari abanyiginya hanyuma akaza oya mbere y'abatutsi haje abahutu ngo baturutse mu bihugu bya Chad ubwo bavuga ibintu bya migration kandi sana ari abantu banditse ku mateka y'u Rwanda gusa kuko yusubye n'ibitabo bya Joseph Kizeribo gusa ubona asa n'ubyemeza gusa ibindi byo ibya immigration muri rusange ya Afurika tubyihorere ndagira ngo mbaze dukurikiza ibyo mwatubwiye bishingiye ku buryo Gihanga yashinze ingoma ashingiye ku byo yabonye ni ukuvuga ko mu by'ukuri nubwo wenda ibintu bavuga ko yaturutse ahandi nk'umunyiginya atari byo cyangwa wenda twavuga atari byo dukurikije presentation mwadukoreye ariko ukuvuga ko ari umuntu wasanze abandi basanga ubutaka nagira ngo ikibazo cyanjye gishingiye afite kuri icyo kintu cy'ubusangwa butaka ntabwo nshaka kuvuga ibintu bya immigration nubwo mbereyeho
ikintu cy'ubusangwa butaka mwebwe mubona abo bantu bahasanze nzi yuko bwana nduti akunda gutinda ku kintu cy'amateka cy'ibyo by'ubwoko bw'ubuhutu n'ubututsi ari ikiganiro akoze na Jean Paul Turayishimye kuri iyo ngingo ibyo bintu by'ubusangwa butaka byo biteye bute abo bantu baje ni rya rurenge barabasangwa butaka none se barabatwa ko twize ko abasanga butaka barabatwa cyangwa barabahutu bari baraje imbere y'abatutsi ndagira ngo mwinsista aho ngaho kugira ngo nadusobanukirwe n'umunsobanuro nasinyurwe ndaza kongera kugisubiramo ariko ubwo n'abagenzi banjye baramfasha icyo kibazo nkibajije bamara prospere bwa mbere ariko natanaza ze kumunganira gisubize ubwo mpaye ijambo bamara hanyuma wenda na benwa yo kwirinda kongera kumubwira ngo narangiza bamara na nandute ahita asubiza akurikiraho murakoze urakoze Anicet Karegi ahubwo ashatse yana yajyana atama ijambo agize igitekerezo cyiza kugira ngo speakers abe yanakibagirwa icyo bazi kiragoye cyane muri make nakubwira ko igitekerezo cy'ikiganiro cy'umuryango w'uburya abantu bavuga ibintu bimwe gusa batekereza kimwe gusa ntabwo uburyo n'abatwumva bagenda biyungura kubera ko bumva nyine izo mpaka izi mpaka zizatuma bibera byiza benshi cyane bagenda batwumva nabo bajye bazana ibitekerezo byabo abungura abakosora bagira bati hanyuma rero iki kibazo baje kirakomeye reka maze nkubwire ko buriya ibya migration tutabigiyemo wari uvuze ikiverbo tuzareba abantu reka ntabyo wapfuye kugerageza kuba yakwegera reality ariko nabyo cyane ariko yakoze umurimo ukomeye yari anadufasha isomo ibintu bya second bio kugerageza gusobanukirwa neza kurusha ibindi hanyuma buriya migration zagiye nka za Egypt buriya babaye koronize cyane cyane baturutse hari iwacu ni nk'aho imanitse yatangiriye hari iwacu muri zone therapeutique hariya mu bice hariya hafi aho nire tangirira ndavuga niri yindi tuzi iwacu atari ya niri hari ituruka muri Ethiopia ari nayo ndende voila nivuga ngo habaye imigration y'urutu abantu baje bagaruka basubirwa iyo bavuye buriya Egypt yabaye koronize n'abavuye Ethiopia ndetse n'abavuye ahandi hene bivuga ko bamwe mu bafarawo ari abajya batekeyo yose ibyo rero ntitwirwa tubijya muri katugumi iwacu aha ngaha byaza bikiganiro twacu turebye nduti ibyo avuga n'ibyo mvuga birashoboka ntiyemera abahutu n'abatutsi tubona ubu kuba ariho mu buryo genetike mu buryo bw'amaraso n'iki ariko njye aho dutaniye nemera ko bariho abahutu n'abatutsi uko tubabona uko barahari ufate Kagame ifoto yo kayishyira hari ugahamagara abantu ijana utimiti b'abanyarwanda bose numva bakubwira ko ari umututsi ufashe bazivamo na Kagame ukabatereka abanyarwanda benshi bagiye bati ni umuti kuvuga ngo muri u Rwanda turimo ubu hari icyaje kutubera nk'umuti n'umututsi tubona dute hanyuma tujye muri genetike ibyo n'ibindi bindi tunakomeze yewe n'iyo by'abamateka tutajye muri genetike nk'uko nabivuze abo twakomeje kwita abatutsi ubundi ubututsi burazamo ikintu sosiyare ikibiyolojike icyo kintu kipolitike cyaje ariko bufite n'indi sansi njye mbifatamo sansi ebyiri hari na sansi y'amavuko abakomoka kwa mututsi ni abatutsi abanyagihanga ntabwo ari abatutsi n'abarebanginya ntabwo ari abatutsi urabyumva abatutsi mu batari abatutsi ubonamo abo twitunga b'abahutu n'abatwa n'abandi ariko nanone nabo twita abatutsi bariya abakomoka kwa mututsi abakono n'abahana bega ubundi nibo batutsi franchement abandi ntabwo twaba abatutsi bene mututsi muri iyo sansi niyo mpamvu navuze ngo bagomba kuba bari ubwoko bwakuze cyane ku buryo hari asipirasiyo abenda gusa nabo bose bagiye babita abatutsi twese batugira abatutsi kandi atari na bo niyo basigaye mu kurangiza rero nakoze karangiza ubwo bo nibo twakwita abatutsi bonyine hanyuma uko ibihe byagiye biza uko bisanze ubwami cyane abo muri sphere ya nobesi abagiye bajya hejuru bagezeho bifata n'indi konotasiyo n'ikindi gisobanuro kiri sosiyali urabyumva noneho abagiye hejuru iyo bagakomeza kwitwa abatutsi ni ukuvuga ngo hari uburyo bwa sosiyali bwa politike hakaba n'uburyo bw'inkomoko
kwaba mututsi n'ahandi ndetse ndabagiye basanabo ibyo byombi biriho hanyuma mpamvu rero niho tubanzaga ko mu bantu bari muri noblesse abonagamo abo bita abahutu ntibuvuze bitangwa bya rugombi turi bakamwita umuhutu hari n'abavuga ngo n'umutwa nta muntu kubwa rwabugira nta muntu amurushaga yari muri hotu noblesse nta muntu amurushaga icyubahiro n'igitinyo aho baho nibyegera byo bikomeye ntabwo byari byegereye bitangwa yarabarutaga mu ngufu mu bubasha mu cyubahiro no mu bindi yari ikegera gikomeye cyane cya rwabugira so ntabwo wavuga ngo yari umuhutu w'umukene nta muntu wari utunze kumurusha ndavuga mu buryo twakumva bw'ibyegera byo kuri urwo rwego nabo babanda rero ubwo agomba kuba wenda byari nko mu nkomoko za kera byarakomeje kuza gutya hanyuma ukaba wamwita n'umututsi nyine bitewe n'aho yari ari iyo hejuru tugiye no kubabanda rero ibyo yavuze nemera byo ni ukuri nk'abanyagisaka barimo abazirankende barimo abagesera yenda n'abazirankende bari icyo gice cyabo cyategekaga izo famiye zabo zategekaga kubita abahutu n'abatutsi ni konsepti itarabaga iwawe aho babereye anekise bamwe baburiye abahutu abandi bitwa abatutsi bitewe n'aho bageze bashaka gufatwa neza niyo mpamvu bagesera uzasanga umugesera w'umututsi undi mugesera n'umuhutu ugasanga ntaho bihuriye kandi wasubira inyuma ugasanga barahura atari na kera cyane ibyo nabyo byabayeho njye rero mvuga abahutu n'abatutsi navugaga abahutu n'abatutsi uko tubabona uko niyo mpamvu navuze nti bose bakomoka ku bami bose ubonamo bakomoka ku bami mu bami ba kera turababonamo abahutu n'abatutsi uko twibona uko twese turaba prince twese tubonamo abahutu tubonekamo abaprince mu bahutu barimo mu batwa barimo no mu batutsi barimo yavuze neza atanga urugero rw'abashiru ubushiru cyari igihugu gikomeye buriya ntago bahindura umuhinduro ntago ari prince kurusha uko mbonameka par exemple bakomoka nyine ku mwami mu bushiru ntago ari prince kurusha mbonameka n'abantu mbonameka no ntago ari byo ariko turababona nk'abahutu noneho abahinduro bariho ubu tubone nk'abatutsi birumvikana ko rero iki kontrasti y'ubututsi n'ubuhutu ntabwo iza kuza mu bushiru mu ngoma yabo ariko nyine ni za simulation navugaga zigenda ziba kuri ubu rero ibyo dupfa abo tubona ntaho bihuriye yewe dusubiye n'inyuma nanjye ubwanjye mu muryango nkomokamo hari abo tubona bita abanama benshi za gikongoro n'ahandi ubabona ari abahutu ngubu ariko binama ni prince binama yari uwa Bigahima kimwe n'abamara kimwe na juru kimwe na cyamatara n'abantu ntabwo rero usobanura ukuntu baje guhinduka abahutu ryari byagenze bite habaye iki ntibishoboka ariko harimo n'abatutsi nyine ibyo ni ukubikwereka ko nk'abo bantu dufite amaraso amwe ariko ugasanga barimo abenshi b'abahutu ndetse mukanabazanye iyo muganira bishoboka bite ko uri umuhutu ugenda umuhutu ukaba umututsi cyangwa se w'umututsi ugenda umuhutu kandi twese dukomoka ahangaha ibyo yenda ndutiye biratuma yenda dusobanura neza ni ukuvuga ngo rero ibyo tubona ubu ngubu nta bakomoka ibwami ngo abandi baba badakomoka ibwami mu bahutu ubonamo abakomoka ibwami mu batwa harimo abakomoka ibwami no mu batutsi harimo abakomoka ibwami icyo ni cyo tugomba gusigarana yewe no muri 59 60 muri ya periyode bakora amadantite hari aho byageze ibyo gupima abazuru ibyo kubara inka birabashobora abazungu ku buryo hari umwe mu batwara umuzungu wavuze ati ehutu kisodi hutu etutsi kisodi tutsi icyo umuntu yita mwandike mukora idantite bumva byari bashoboye bo bashaka gucamo ibice bazajya bakorera neza ubuyobozi igenzura hanyuma rero ku kibazo wari uvuze cy'abaje mbere n'abaje nyuma nta waje nyuma mu bo tubona ubu b'abatutsi b'abatwa n'abatutsi bose n'abo twita abatutsi ubu ntibaziye rimwe nk'ubwo mu basinga yavuze barimo barenge dufata urugero hari abasinga baje nyuma cyane b'abagahe n'abanukamisho cyane cyane abagahe ngira ngo nibo baje nyuma aratwibutsa ndutiye urumva bahasanze bene bari baraje kera niyo ngo ntabahasanze abandi mu batwa n'abahutu biriya ni ibintu parimahutu yakoraga kugira ngo yungukire ariko na runari nayo bikaba byarayishimishaga hari n'uvuga ngo tutwaze nyuma turabarenze turi ibitangaza abandi nabo bati mwaje nyuma si iwanyu iriya ni teori yarangaga utegetse wese akayikatisha yijyana mu butindi bwo kuyobora abanyarwanda nabi n'undi akayikatisha yijyana mu byo ashaka ariko ntaho ihuriye n'iby'amateka naho ubundi mu bazi imbere harimo abasa n'abatutsi b'ubu harimo abasa n'abatwa b'ubu harimo abasa n'abahutu b'ubu n'abaje nyuma barimo izo ngeri zose
reka mbe ndetse aho ngaho ntizimba magambo ndini bana gushubije uwi wanshubije ariko muri iyo notion ya y'ubutango butaka mfite tubaye nkwivanaho ariko hariyo ikibazo cya immigration kirimo nabyo bintu bavuze by'abantu bitaga urwanda bari muri ankore deja bakavuga ijambo ry'u Rwanda bivuga ko hari harimo ikintu cyamuvuma cya immigration bari mubaza baturuka iyo ngiyo berekeza mu Rwanda bishobora kuba bishusha nibyo hari naho nigeze gusoma d'ailleurs que hari abantu ba bira bintu by'ibimanuka bashobora kuba barageze ahantu bagenda bashakisha ibisekuruza byabo bakagera ahantu ngo murakore mu hari imisozi miremire ntibuke yariyo babona batabashije kurotwasa mbese ko harenga iyo misozi bayireba nka umubirometro yenda bakavuga batuke bamanutse hari ubwo nibimanuka icyo kintu cyamuvuye cyo kuza baza nabwo mvuga ko kirimo wenda nuko nawe watangiye uvuga ko izina u Rwanda ryahereye muri teritwari ya Uganda ubu ngubu nibyo u Rwanda reka ndarekene dutereza kubisobanura neza ariko muri make harimo nyine iyo dynamisme hari icyo kintu cyo kwaguka cyo kuba Kigali yewe n'inyigisho za gihanga buriya ndindi by'abanyagihanga rinanyuranye na rimwe rya ryangombe ryaje kuza nyuma rizanywe n'abatutsi nyine bo twita abatutsi bene mututsi babega bakono n'abaha abanyagihanga mu buryo bwabo bwa kwita filosofiki kuko bumvaga ibintu gihanga ihanga u Rwanda ni nkaho yahanze isi yose abandi bagombaga kwagura buzuza umushinga we we ni nkaho yateye imbago ni nkaho u Rwanda rwagombaga kuba isi yose kuba runini cyane we yarahanze nk'uko wazuga ukavuga uti ngaha ni umuzuzuze uyu muhanda uzagenda ugiye biyenda utangije abana bawe n'abuzukuru bakazawujyana bakazawugeza ikamara n'ahantu urabyumva we rero yabahaye yarabasingiye ubwami ariko budafite limite bo bagomba kuzagura u Rwanda no kugenda rwaguka nicyo ndagisobanura naguha kwanda kwaguka mugakomeza kuzagera kure cyane iyo gihera ndetse yaraza no kubaha neza iryo jambo icyo ryasobanura ibyo byose ngo butaka numvaga nabishubise nakubwiye ko nta mutwa wakwita umusanga butaka nta mutwa wakwita umusanga butaka nta mutwa wakwita umusanga butaka abo tubona ubu nk'abatutsi abahutu n'abatwa bagiye binjira muri vage zinyuranye bagiye binjira banyuranye ntabwo abafite nka icyo twakwita harya ni fisiyonomi cyangwa ni morfoloji abenda gusa ntabwo baziye rimwe abo twita abahutu abo twita abatutsi ubu n'abo twita abatwa hari abahageze abari bahari imbere kwa kutabasanga ubutaka harimo n'abari n'abaje nyuma urabyumva bivuga rero ngo muri ayo moko yagiye aza harimo izi morfoloji zose twibona mu bungubu cyane cyane ariko uko nkekaje nuko naganiriye n'abantu nuko ababega bo kwa mututsi basa n'abagumanye isura nk'iyabo twita abatutsi ubu ngubu ijya gusa cyane n'abatwarege n'abantu b'abanirotike n'abariya baru cyane ariko nka bene gihanga abandi banyinya benshi amasura bagiye avangavanga rwose kugeza ubu n'abego babonamo bagenda basa n'abandi ari byo navuze ko iby'amututsi iby'abatutsi hari n'abahutu hari bishingiye ku nkomoko hakabamo n'indi sanse ishingiye ku mirimo no ku rwego sosiyali abari abahinzi abari abatunzi ndetse ku buryo abanyiginya bafata n'induga bamwe bakabita abahutu kandi batari batabarushaga kuba bandwa aba bari ababanda barabamye kimwe n'abanyiginya induga barayiganza ndetse aho abadage baziye bagenda batsinda n'ubundi bwami nivuga ngo aya moko tubona ubu ni nk'amoko yagiye ahimbwa ariko ariho rero icyo tugomba kwemera rero ubu ni uko ntawe uri noble kurusha undi ntawe uri igihanganye ntawe uri mwiza kurusha undi uko tubibona ubu nta n'ukomoka ku bami kurusha undi naguha urugero rwa bene mbonameka n'abahindiro tubona bakomoka ku bwami bwa hafi cyane ku gahindiro ariko ntago bene nyamako ntago ari aba prince kurusha aba prince mu bushi turafata ubushuri ariko hari mu gisaka kwa kimenye n'abandi musengera ubukamba n'umubazira nkende n'abandi ni ikomo ngoma kimwe n'umuhindura kimwe n'uriho mu bushiru aho rero nituhagera
satangira kumva ko abanyarwanda bashaka guhana icyubahiro bose hanyuma uko tubifata uko sina ngombwa ko bihe kubwira umuntu wumva ari umuhutu ngo ntabwo uriwe ntabibaho ntaho bihuriye wumva ari umuntu gusa byumvamo kandi utiye wumva ntacyo ari cyo ntabibaho nawe akabigumana ariko kuvuga umuhutu n'umututsi n'impamvu zo gutandukana bikazamo ikintu ahubwo cyo kubiganiraho abantu niba nk'uko nakubwiye aba nama duhura ati kuki ugenda umusohoka umuhutu cyangwa uri umuhutu ugenda umututsi ukabitera n'inkuru bikarangiriraho ntibigire ikindi byica ntibyinjire mu buyobozi ntibyinjire mu gutanga imyanya ntibyinjire mu kugira abo dindiza cyangwa kugira abo ushyira hejuru bitari ngombwa batabikwiye igihugu ni uko kizagenda gicira ni ibintu bikwiye kuganirwa bitakwiye gucibwa mu mvugo reka mbendekeyeho abasangwa rero wabyumvise ko abatwa n'abatutsi n'abahutu uko tubabona uko bose barimo abasangwa butaka bose barimo n'abaje inyuma urakoze bamara nari navuze yuko wenda ntaza kongera kugira introduction nkora cyangwa kubaza ibibazo kuko yabyumvise muvandimwe ndutiye icyo atibuka yongere atubaze tukimusubiremo ariko ibibazo umaze gusubiza nawe nyine nibyo ngira ngo wenda yasa n'ukunganira cyangwa nasubiza ku buryo bwe ijambo ni ryawe muvandimwe ndutiye urakoze karege ibyo yavuze ntabwo bitandukanye cyane n'ibyo ntekereza tugiye kureba ukuntu isi yatuwe bwa mbere bavuga yuko ubungubu ntawe ukibihakana ko abantu batuye isi bwa mbere baturuka muri Varedinir rero na icyo gice cyose aho ntibitangirira igakomeza kugera muri Egypte abo bantu rero nibo bagiye baturutse mu bice by'iwacu bagenda bazamuka abandi ntabwo abantu bagenda kimwe bamwe barasigara bakaba bafite ibyo bakora aha abandi bakavuga bati cyane reka tugiye kuyabatura tugiye gushakisha ahandi uko bimeze icyo ni cyo twakora wenda bagenda bakurikiye uruzi rwa Nili bagera no muri Egypte baturayo bakora ibikorwa by'ibitangaza tubona n'ubu ngubu ziriya piramide aribo bazikoze ni bene wacu bazikoze ndetse ko abazungu bagerageza uburyo bwose ni nabyo baheraho bavuga ngo hari abantu ngo batutse mu ijuru ngo baraza kugira ngo bahakane yuko abirabura badashobora kuba barakoze ibintu nka biriya ibyo ubungubu ntawe ukibihakana noneho abazungu batagira ingoma yo mu Misiri yamaze hafi 400 y'imyaka ikomeye hanyuma abazungu batangira kujya baza bahatera hamwe bakahafata abantu basagaga bamwe barahungaga bagashobora kuba bakongera bakagaruka iwabo kuvuga ko bari basize bene wabo aho ngaho bagaruka bagasanga bene wabo nanone kuvuga ko hari abantu bagiye bagenda bakanagaruka kubera abaragiye inka abashaka ibi n'ibi kugira ngo ubuzima bwabo bube neza cyangwa burusheho kuba neza nanone abandi bakagaruka bagaruka rero muri abo ngabo hashobora kuba hari harimo abantu iwacu hagarutse ava muri ibyo bice ariko abantu benshi bagumye muri kiriya gice cy'iwacu ni ukuvuga u Rwanda u Burundi Congo yo y'iburasirazuba Tanzania Kenya Uganda kugera nyine muri Sudani abasudani na Egypte ari bagize ingoma ikomeye cyane mu gihe gishize urumva rero nk'uko abivuga bamara nta abantu baragendaga bakagaruka kuko hari iwabo nta mipaka yabagaho kera
ninabye gaye iwacu Rwanda fa muri bese byiwacu usanga nyine abantu biwacu bamwe baba muri Tanzania abandi baba ibugande abandi baba iBurundi abandi baba iKongo ugasanga ubu ngubu uvanye imipaka abo bantu bakongera bagasa nkaho ishize bongiye kujya hamwe kubera ko bavuga ururimi rujya gusa sakuriya abamasayi tuvuge baba muri Kigali muri Tanzania abamasayi baravuze ngo twebwe tuba muri Masai Land nta gihugu kindi dufite basirikira hagati ya Tanzania na Kenya nta makuru bakeneye kubera uko bari babayeho ubu rero tuvanyeho imipaka twakongera tukajya abantu bazerera nk'uko bari basanzwe bazerera kera ugasanga abantu baravangitiranyije hari ibintu rero byo kuvuga ngo aba basaga gutya basaga gutya hari amagambo agize barashatse kuvuga mu kanya hari nko kuvuga ngo renirotike renirotike ni ijambo ritagifite sense na gatoya bariha ntabwo uko babyita ntabwo ari uko nguko renirotike ni abantu batuye iruhande rwa ni tout simplement hanyuma rehamite rero rehamite ni ijambo dusanga no muri bibiliya ariko ryabahita basoma ariko ni ijambo riri mu rurimi rwa kera rwo muri Misiri ni naryo ryari izina rya Misiri ryitwaga Kemet kama Kemet hanyuma muri bibiliya bakavuga ngo Cham yari umuhungu wa Noa sinzi niba ari uwa kabiri cyangwa ari uwa mbere sinzibuka ariko Shamu bakavuga ko aribo wabyaye abirabura ariko bakabishyiramo n'ikintu cy'agasuzuguro cyo kwerekana yuko Shamu ari umwana wakoze ibintu bidakorwa uburyo yavumwe naho ngo umuvumo w'abirabura uturuka yena abazungu babivuga ariko mu bibiliya babivuga ko Shamu yakoze ikintu kidashobotse cyo kuba yarabonye yararebye se yari yasinze yamureba yambaye ubusa noneho rero Muhammad ituruka kuri iryo jambo rya Shamu Hamid ariko abazungu narebye agatabo k'umugabo witwa Leo Delmas warasobanura kwa genealogy de la noblesse du Rwanda arasobanura ngo riva ku ijambo ngo ham ari icyarabu ngo rivuga ubushyushye noneho akavuga niyo mvugira ko ari ibintu amagambo afite ikintu cy'ingengabitekerezo akavuga yuko ham abo bahamike ari abantu baje baturuka haruguru kure ariko ari abantu ngo b'inzobe bafite uruhungo rutukura ukuntu mu Kinyarwanda babitagiza nk'inzobe izi nzobe rero aho ndebera abantu b'ibwami wacu Kigeli Rudahigwa Musinga abantu uzi bose b'ibwami ukuntu birabura nta iyo nzobe sinzi aho bayivanye urumva rero ko ari amagambo badushyiramo yo kumva kugira ngo nyine ngo kuko ibyo bifuza ni ugushaka kwerekana ko bategeka ibirwana nyine b'abatutsi abo bahamite b'ibimanuka ari abantu batageze aho bahuriye n'abandi bakavuga ngo abandi bone ni le bantu uzi ukuntu bandika le bantu bandika le bantu BANTOU mu gifaransa kugira ngo baritandukanye na bantu tuzi bivuze umuntu abantu
icyo gihurumba bibaye ideoloji debantu iherwa na o na u ibaye ibaye ikindi kintu n'ubundi bwoko bese buri opoze kuri buri bwoko bw'abahamitse n'abanirutike soba diva ariko bantu ubundi ni groupe linguistique ni n'abantu bavuga ururimi rumwe rujya gusa rurimo ijambo muntu mutu ariko babigira ideoloji kugira ngo bopoze réamite des bibliothèques n'ababantu nyine bakatwumvisha ko abahutu ari ababantu bakatwumvisha yuko abanirutike n'abahamite ari abatutsi ari abantu baturutse muri za bisinya baturutse henda hene sina kubisha ariko ko nakubwiye nta mipaka yabagaho muri Afurika abantu bagendaga bakajya hariya aho bashaka bakazongera bakagaruka abantu bose baravanze niyo mpamvu njyewe numva ndi umunyafurika uturuka mu Rwanda ubu ngubu niko nakwigitara kuntu nakwita barade sinzi niba hari ukuntu na iki nakongeraho ushobora kumbaza ariko narekera aho ngaho ntabasangwa butaka abasangwa butaka na ubivuga abivuga par raporo y'igihe aziyewe umusangwa butaka nta nubwo yitwa umusangwa butaka we ni politiki ahama ndutiye na niseti ikintu mwakomeje kuvuga ngo bababonye bamanuka ikintu cyo kumanuka ikintu cya noruside ntago cyabagaho iyo concept ya noruside ntago abanyarwanda babazigaba babarenge bari bahari ntacyo bari bafite n'ubu ntacyo dufite kuvuga ngo uburayi buri noru twe turiside nabyo ni cya kintu cyo gushaka gushyira abantu munsi y'abantu ntabwo isi urayireba uturutse he ahari twe dushobora gufata indi karita tukavuga ko muri side ari hano muri Afurika muri noru ari hariya ikintu cya noru side twibyita haruguru no hepfo nta hantu buri ntabwo rero Uganda kuvuga ngo abo bo bari bazwi ngo baturutse ruguru cyangwa hepfo hepfo na haruguru ntabwo habagaho ntabwo iyo karita ikoze gutyo yari mu mitwe yabo iyo ni ikarita bazanye bakavuga ko ari mu majyaruguru ahandi ari mu majyepfo ntaho bihuriye ndetse uwitwa profeseri Pugara we ajya akora n'indi karita ayicuritse yerekana ko Rusizi ari Europe Runor ari Afurika urumva nawe abazanye ibye anerekana ko no ku makarita menshi yigishwa Afurika babaye akagize gatoya nk'aho kenda kungana n'Uburayi kandi ubundi upimye ntaho bihuriye cya Afurika kiba ari kinini Uburayi ari buto bakorera amakarita batubura Uburayi bagabanya Afurika kugira ngo mu mitwe y'abantu batangire babone ko Afurika nk'aho ari gato batangire babone ko ari hepfo ari hasi kumanuka no kuzamuka bikitwa kuri utano w'everywa ujya mu Burayi cyangwa se ntabwo ari byo rero nibyo yavugaga by'uruhu rwirabura cyangwa se rutukura ntawe bihuri ibyo byo ni ibibazo klimatiki uko abantu bagendaga environnement cyangwa se ibidukikije bishobora kugenda bihindura no ku muntu asa no kugaragara ushaka kugira impfundiko kuko watereye imisozi yo mu birunga cyangwa se hehe ntuzigire kubera kuri ahantu hari amataba cyangwa se harambuye byumvikana ni ukuvuga ngo hari uburyo tubona umuntu bitewe n'aho yagiye atura n'ibyo n'imirimo yagiye akora n'ibindi byinshi cyane n'imirire n'ibindi ibyo byo birumvikana ariko nanone abatutsi n'abahutu uko tubabona uku ntushobora kuvuga ngo ntibariho kuko nicyo kibazo dufite kinakomeye nko mu gihugu cyacu byarafashe dufata abantu bameze gutya tubita abatutsi abameze gutya tubita abahutu niko bimeze ni ikibazo rero tugomba kuzera ndetse hari n'umuntu washaka kubivanamo mukabipfa mukarwana iki gihe rero ntabwo wabuze uwo muntu kwita umututsi cyangwa kwita umuhutu cyangwa se n'udashaka kubyitwa nka dutiye tugenda umunyafurika nawe ko umuntu umunyafurika ariko niba kwita umututsi rero bakanagutorongeza imyaka yose wamaze muhunzi wayimaze kubera ko wahunze uri umututsi si byo se uretse yenda ku bwa FPR nibwo utahunze uri umututsi witwa umututsi wahunze ariko kera wahunze kubera ko abatutsi bahigwaga ni ukuvuga ngo icyo kintu cyarafashe rero kimaze gufata ubungubu dufite abatutsi n'abahutu icyo tugomba kumva gusa ni uko nta wurutundi
ntawe uteye imbere kurusha undi ntawe uri noble cyangwa iki kurusha undi ntawe ufite ubwenge kurusha undi twabonye ko mu miryango ikomeye y'ubwami abo bose turahababona abo twita abatutsi n'abatutsi ubu ngubu byari kukunganira abakozi nore bamana ntabwo navuze ngo abinzobe ngo ni bajya gutukura ntabwo ari genda bivuze ahubwo na n'interpretation yo lengo del mate yavuze umupadiri w'umuzungu wavuze niwe wabyise gutyo byari kugandirana ko baturutse ngo ruguru ntabwo ari genda bivuze ntabwo ari ryo ari yo conception yanjye Oye navuga byaruguru ne n'abyari byaza. Oye ni kimwe n'uburebure n'ubugufi bira hano nibyo bisaba banki nyine. Byaruguru rero. Mhm. Ah. Eh waruki soranura. Ibyaruguru rero ni Burundi. Ni Burundi. Abantu batarabi Bujumbura babita baruguru. Mhm. Ça veut pas dire que nous c'est vrai. Oui, ahubwo je suis d'accord avec toi. Ntago ariko abantu bose batari muri capital, batari civilisé soit disant babita baruguru. Wenda bariye nabo babisa baruguru kubera ko babasaba babonaga atari abantu civilisé pour abasangwa butaka. Bashobora ko barabise abaturutse hejuru kubera yuko babonagamo abantu batari civilisé. Ibyo byo nibyo ikiza kindi rero twagombye kumva nuko nyine abanyapolitiki babayeho bagiye bakatisha amateka uko bashaka Kayibanda ariho ingoma ya Parmehutu ya mbere abanyamateka hari ibyo bandikaga ku bwa Habyarimana hari uburyo bayandikaga ku bwa FPR hari uburyo bayandika ubu FPR itegetse imyaka 500 hari ibintu byawe mu mateka bitazigera byandikwa bitazigera byigishwa na rimwe mu bitabo na mbere kubwa abanyiginya rero bitewe n'abategeka n'abategekaga twavuze nka Nyiraruganzu hari ibintu bitashobaga gusohoka yanize imyaka nibura 300 amateka yandikwa uko ashaka gutyo gutyo tukwiye kwiriya mu Rwanda rero aho amateka yandikwa uko yabaye niyo waba utegeka cyangwa udategeka nkuge gutuma abantu bandika ibyo ushaka bijyanye na politiki yawe politiki igatandukana n'ubushakashatsi muri make kubyabaye Ani se twagushubiza hari. Bon, murakoze ngira ngo mwa ibibazo byanjye mwabishubije kandi mwabishubije neza nanyuzwe. Ariko ningira ibyo nsigaranye nzabibaza ubutaha nacyo kuko turacyari kumwe mwebwe. Nagira ngo wenda mbaze niba Benoit nabonye mukanya yari afite akabazo ka technique niba yaba hari ngo agira ibibazo abaza ariko nshaka no kugira ngo dusoze ikiganiro kuko tumaze umwanya munini kandi burya ikiganiro kibaye kirekire dushobora kurambira abantu ibyiza ni uko twazagaruka ubutaha kandi mwembi ari bamara ari ndutiye mwatwemereye ko muzagaruka ubutaha tukagomeza tukaganira kuri ingingo y'amateka tuzaza twongere dushimangire ibintu bimwe na bimwe hari ibyo twavuze ku mateka ya kera twavuze ku yo hagati tuvuga no kuya ku mateka ajya kuba yavuba cyane ari nabyo bituma nyine tubasha kumva n'ikibazo cyacu nibyo twatangiye tuvuga ko utamenye yava atamenye yajya nagira ngo tumenye no kurekurana kugira ngo tuzabigaruke ubutaha hari ibintu byinshi tuzasubiraho twinjiramo cyane cyane bira bintu by'ibihugu amateka ya Nduga ngenda yanyotewe cyane kuko niwo nkomoka abantu bo mu Bugara bakeneye kumenya ayo mateka kuko babwirwa n'aya babwiwe n'abiru b'abanyiginya amateka y'Ubugesera y'Ikinyaga ibintu nk'ibyo nitubona abantu babashije kubabaza cyane tuzabigarukaho iki kiganiro tuzajya tugikora buri byumweru bibiri nagira ngo rero mbaze Benoit niba hari ibibazo afite epuina wari ku buhanga bw'ibyuma nabo bashobora kubaza ibibazo njye ibyanjye ibyo nsigaranye nzabibabaza ubutaha Benoit urahari
ibintu nabwo hari cyane sinzi niba ari umuntu uri ku buhanga bw'ibyuma ufite ikibazo si nubwo Benwa twamwigisukiza tukaza mugaruka utaha ubwo rero tugitegereje ko Benwa aza nataboneka kandi ubwo turamwihanganira kuko ni ibintu bibaho cyane nagira ngo numve niba bamara afite ijambo ryo gusoza cyangwa atanaza afite ijambo ryo gusoza hanyuma nyine tuzongere duhura ubutaha reka mere kuri bamara hanyuma tuze kugaruka kuri ruti urakoze niseti nasoza nshimira mbashimira amavu mwadutumye ndetse nshimira abatwumva bose ndetse nshimira ndutiye ku bitekerezo byiza n'ibisobanuro yatanze bikomeye rwose buriya azaduha n'ibindi cyane cyane ibyo mu basinga ugatubwira niba ari umusinga ikintu yavuze gikomeye rero ko we yifata nk'umunyafurika twajya no mu rwanda nk'umunyarwanda niho hantu dushobora kuzagana n'ubundi mu bihe biri imbere nitumara kumva ko ubututsi bwacu n'ubutu bwacu nyine muri tugiye mu buryo bw'amaraso butari bufate ariko kuko byafashe tuyifite dutya tugomba kwiyumva ko nta baje imbere y'abandi nta baje nyuma y'abandi nta baruta abandi nta beza kuruta abandi ibyo nitumara kubyumva neza bizatworohera kuba icyo dushaka ntacyo bitwiciye mu rwanda ngira ngo ni naho mutendutsi ashaka kuzatugeza aho ari kumva natwe twese niho twifuza kugera ndetse kugira ngo bazajya bajya mu buyobozi nabo bagende batumva ko hari ufite icyarusha undi mu banyarwanda mu bijyanye n'ubuvuke ahubwo noneho tuzabonaho duhera twubaka amateka mazima n'ibindi ikibabaje gusa kindi tuzarwanya ni uko umutegetsi uriho ashobora kuzajya atuma amateka yandikwa ku nyungu ze ngo bavuge bati byagenze gutya kubera ko njyewe uri ku ntebe nshaka kubigenda gutya ndumva ari aho nasoreza murakoze cyane tuzongera urakoze cyane bamara ngira ngo bwananduti yakumvise ubwo nawe yavuga ijambo risoza nyuma ndaza kumva niba Benwa yabonetse hanyuma ubwo nawe twamuha ijambo ariko turasoza ikiganiro niba adahari ndutiye ijambo ni ryawe ndakoze karege igihe kintu navuga cyo gusoza ni uko twabonye ko kuva u Rwanda rwatangira abantu babayeho ku ngoma zishingiye ku dutsiko kugera n'uyu munsi ubu rero ibyo tuvuga ni ukugira nyine ngo tureke kwiyumvamo nk'udutsiko twiyumvamo nk'abantu bagomba gushyira abandi ku ruhande bagomba kuba hagomba kuba abantu bahanganye buri gihe ni nayo mpamvu njyewe ibintu bya bita ngo ni amoko kandi atari amoko kuko ubwoko buturuka ku muryango umuryango ukabyara umuryango mugari hanyuma umuryango mugari ukabyara icyo bita ibi cyangwa etini ibyo byose iwacu tugarukira kuri clo kandi twabonye ko dufite amakla nk'atatu manini yashakanyemo tuvindimwe rero dasosafra ko dufite ahantu duhurira twese ntabwo duhurira ku buhutu ntabwo duhurira ku bututsi ntabwo duhurira ku butwa duhurira kuri ayo moko atatu manini ubunyiginya abazigaba abasinga nibyo duhuriraho kandi baragiye barongorana wumvise ni abanyiginya abamikazi ba mbere icyenda barabasingakazi uwa mbere bari muzigaba hanyuma icyenda bakurikiyeho bose barabasingakazi
so abami b'i Rwanda babyawe n'abasinga benshi hanyuma hakurikiraho abega nabo ba kandi abega nabo twumvise yuko bagira icyo bafana n'abanyiginya baturuka kuri Sabizeze bose na Gihanga hanyuma noneho haza kuza Mututsi nawe ni murumuna cyangwa ni murumuna wa Sabizeze nukuvuga ko abantu bose twese tuvinye muri Afurika utugiye mu bintu by'amoko ubutaha nzavuga kuri uyu kuri iki gitabo cy'umupadiri kuko harimo utuntu avuga twerekana ko babigize babishaka kugira ngo baducemo ibice batushyushye mu mutwe twe kongera kumenya abo turi bo none nsaba abanyarwanda kugerageza kutumva amagambo ko bayafata babanze bashakishe bamenye ahubyo ibintu aho bituruka bagerageze kubyumva kandi bamenye ko twese tuvindimwe dufite aho duhuriye twarashakanye turababyara turi bakuru bato mbese turi abantu bamwe nta kindi nakongeraho ni ugusaba abantu ko bashishoza bakiga bakumva kuko iyo umenye ikintu gituma ibyo wari urimo bibi utumvaga neza bimenyekana neza hanyuma noneho ukamenya ukuri kwawe ibyo nyine iyo utazi yuva ntumenya niyujya nuko rero kugira ngo tuzamenye iyo tugana nuko tumenya icyo turi cyo dabo murakoze urakoze Atanazi ndutiye ukoze neza rwose gusubiza ijambo urakoze cyane urakoze utumiye murakoze nawe utubwiye ibintu byiza cyane kandi ikintu wenda ntoyemo cyane kuko n'ibindi byinshi tuzagira igihe cyo kubigarukaho nuko kuri wowe amateka yagombye kuduhuza kugira ngo adutanye kandi iryo ni ijambo rikomeye cyane kugira ngo tuzajye tureba amateka yacu tuyige ku buryo atadutanya kuko nta nubwo twebwe twari duhari kugira ngo tubigiremo uruhare ariko uranavuga uti ibintu abantu bamwe bavuga bagamije kudutanya aho kugira ngo baduhuze ukatwereka urundi ruhande urakoze rero ndagushimiye cyane kandi nongere ngushimire nkuko navugaga mu kanya ko watwemereye ko n'ubutaha uzagaruka kimwe na Bwana Bamara muzaze mutumurikire mu mateka nkaba nagera nagira ngo ngiye mu kurangiza kuko mu kanya naho ijambo Benwa asoza ikiganiro ijambo ryanjye ni ryo gushima ndashima mwebwe Bamara na Ndutiye ndashima abo dukurikiye bose ndashima abantu bari ku buhanga bw'ibyuma ndashima abantu cyane cyane bazaduha umuganda mu minsi iri imbere yo kuza kuduha umuganda w'ubumenyi mu mateka y'u Rwanda hari byinshi dushobora kutumvikanaho kuko amateka y'u Rwanda yabaye ideoloji nk'uko mwabivugaga mu kanya ariko ni ngombwa ko tubiganira tukabyumva tukabyunguranaho ibitekerezo tukareba nabo tuganisha niba twafata umwanzuro nagira ngo urutse abantu bose batwumva ari abamiranga n'ibyo mwavuze n'abo mutabyumva kimwe bazazituganire ku mateka y'u Rwanda hanyuma turusheho kumurikira cyane cyane urubyiruko kuko bo nta nubwo bazi byinshi hari nk'urubyiruko rwabyirukiye mu mujyi kandi amateka twebwe twanize wenda bishobora no kuba baravanye muri porogaramu z'inyigisho mu Rwanda ndabashimiye rero bashimiye abazagaruka mbashimiye abazadusanga muri iki kiganiro tukungurana amateka y'u Rwanda nizere yuko ubutaha tuzaba dufite n'abandi bantu benshi batuganye bavandimwe umuganda mwatanze urakomeye
rero nagira ngo nongere nshimire n'abadukurikiye bose, Imana ibafashe ibahe umugisha, kandi ibyo dukora ni mu nyungu z'Abanyarwanda. Ubwo rero mpa ijambo Benwa, ubundi nawe utaha. Murakoze cyane. Murakoze cyane Anesiti. Ngira ngo sinzi niba munyumva neza, kuko nangize akabazo ka tekinike mu kanya kugira ngo nkomeze. Ndumvikana neza? Yego Benwa. Murakoze cyane. Nanjye ndashima cyane by'umwihariko abatumirwa bacu muri kino kiganiro cy'amateka y'u Rwanda. Amateka twavuze yuko mu by'ukuri agenda ahindurwa na bamwe mu bategetsi ku mpamvu zabo cyangwa ku nyungu zabo, akagira ingaruka zikomeye ku batuye u Rwanda cyangwa se ku bana b'u Rwanda. Ubwo rero ndabashimiye cyane cyane rwose mbikuye ku mutima Bwana Bamara ndetse n'umusaza Ndutiye ku mwanya wanyu mwafashe, kandi tukaba twizera tudashidikanya ko ubutaha tuzaba turi kumwe nanone ku kiganiro nk'iki ngiki kireba ku mateka yacu y'u Rwanda. Njyewe sinabashije kubaza ibibazo, ariko mpagaze mu mwanya w'Abanyarwanda dafite ibibazo byinshi bibaza cyane cyane kuri aya mateka. Ntekereza ko tuzagenda tuyasubiramo. Hari ibintu byinshi Abanyarwanda bibaza bishingiye ku rwango, bishingiye ku magambo agenda akoreshwa ku banyepolitiki ku mpamvu zabo. Hari bimwe mugenda mwumva bivugwa ku ngoma bitaga Karinga, uburyo yagiye ikoreshwa cyane cyane ikoreshwa mu bice bimwe by'ibanga by'Abanyarwanda, uko abanyamateka cyangwa se bagenzi bacu batumirwa bazagenda badusobanurira ku bintu nk'ibyo ngibyo. Tuzagenda tugaruka nanone kuki abazungu bashoboye kwinjira mu gihugu cyacu bakagira ku ntego yo kudutandukanya. Aha twakwibutsa yuko cyane cyane nk'ibihugu byadukoronije birimo Ububiligi byo byashoboye kuba mu mateka yabyo ku kintu cy'amoko bakibamo, n'ubu baracyakirimo kuko bafite amoko y'abawaro n'abaframa, kandi mu by'ukuri ntabwo bagiye gukora ibyo ngibyo badafite impamvu. Uyu munsi rero icyo nemera ntashidikanya nuko ubwoko bw'Abahutu, wenda icyo kiraza kuza wenda mu byo nzabaza cyangwa se bagenzi bacu bazatugarukaho, bagiye bavuga ukuntu Abatutsi, Abahutu, Abatwa bisanze mu Rwanda, ariko urwo Rwanda uyu munsi ari narwo turimo tuvuga. Umuvandimwe Anicete yavuzeho ngo aho rwavuye ariko turimo tuvuga aho rwavuye ndetse twaje kubisanga ko rwagiye rugaragara mu bice bitandukanye. Hari u Rwanda rwitwagwa u Rwanda rwa Binaga, u Rwanda rwa Kamonyi n'u Rwanda rwa Gasabo, ariko ubu noneho rwose rwita u Rwanda uko rwaje kwaguka. Ariho Anicete yaje kuvuga yuko tugomba kuvuga u Rwanda aho rwavuye, aho rugeze uyu munsi. Rero abantu bakibaza ibibazo byinshi bishingiye ku Bahutu n'Abatutsi, nemera ntashidikanya yuko muri abo moko yose abo Bahutu cyangwa se Abatutsi ko twisanga mu moko y'Abasinga, Abazigaba, Abega, Abenegitori, Abacyaba, Abashingwe, kandi ayo moko mu by'ukuri agizwe n'ubwoko bwose bw'Abanyarwanda. Rero umuntu akaba yakwibaza ukuntu ubu bwoko bw'Abasinga, Abacyaba, Abashingwe, ayo moko yose yaje kuza akitwa y'Abanyarwanda bose, noneho ukibaza igihe yashyiriweho n'igihe abayashyizeho n'ibande, kuki biza kugaragara ko Abatutsi baturutse aha, Abahutu baturutse aha, Abatwa bitanga. Ibyo byose ni ibintu biri kumwe uri kubanga bw'ibyemezo. Urakoze. Ubwo rero nkavuga yuko Abanyarwanda bashishiwe cyane kumenya impamvu twashyizeho ikiganiro cyitwa Urwatubyaye. Ni ukuvuga ngo turimo turashakisha kuki twisanga muri ayo moko yose, ariko byaza guhumira ku mirari bikajya ku kibazo cy'Abahutu n'Abatutsi. Bavandimwe rero Banyarwanda, singiye mu magambo menshi, ndagira ngo mbararikire yuko iki kiganiro tuzagikurikirana
kandi dusaba umuntu wese utanyuzwe cyangwa ufite nubundi bumenyi bwihariye yuko yatugana hari nomero ya telefone muzabona kuri screen iyo bino biganiro byacu muzohereza ubutumwa bwacu ubutumwa bwanyu hanyuma twebwe tuzabashaka niturangiza dukorana ikiganiro nk'iki ngiki cy'amateka aganisha kubanisha abanyarwanda kurusha kubatanya. Nongeye gushimira by'umwihariko abafatanyabikorwa ba radio Iteme by'umwihariko abakunzi b'urunana nyarwanda ruharanira impinduka abantu bakuru uko bashoboye kose kugira ngo babashe kutugezaho ibihangano binogeye amatwi ngira ngo mwagiye mwumva indirimbo nshya. Ntabwo nasoza kino kiganiro ntabashimiye cyane uburyo mudukunda mudufasha kandi bigaragara ko mbyukuri urunana rwaje mu bukeneye. Ubwo rero abahanzi bazi no ndirimbo zikomeje kutugeraho ari nyinshi kandi zigaragara ko mukunze urunana ntabwo twasoza tutabashimiye umusanzu wanyu mwiza mukomeje kutugezaho. Maze rero abo kuhanga bw'ibyuma namwe sinarangiza ntabashimiye murakoze turabashimiye cyane naho utaha naha kagaruka abanyarwanda bakibana.